twebwe nk'abanyarwanda kazi byaje inyungu zacu birandeba nawe birakureba kwese hamwe biratureba ku nyungu z'igihugu cyacu yego nibyo koko abari n'abategarugori nimuze muri RNC duharanire impinduka mu Rwanda
n'abanyarwanda kazi byaje inyungu zacu birandeba nawe birakureba kwese hamwe biratureba ku nyungu z'igihugu cyacu yego nibyo koko abari n'abategarugori nimuze muri RNC duharanire impinduka mu Rwanda Yeah.
Kwanje kuwa ikaze nshuti muteza matukira dita huka ivugiri Washington DC. Turi kuwa kabiri ni tariki ya gatandatu z'ukwezi kwa gatandatu umwaka 2023. Muri kumwe nanjye Serge Ndayizeye nkaba mbabwira nti umugoroba mwiza bitewe no muherereye cyangwa igitondo cyiza ijoro ryiza ubu dufite isaa 3:16 ku isaha Washington DC ubwo bari ku mugani buraya ari mu rukera mu masaa 9:16 mwese rero mudukurikiye mu kintu twarya matumbi z'amakuru ya ditahuka tubaye ikaze kuri mugoroba cyangwa muri ijoro cyangwa mu gitondo cyangwa muherereye kuri mugoroba rero turareba kuri insanganyamatsiko nshyashya ibyo mu Rwanda bihora bihinduka buri munota inkuru yirukanwa rya Major General Aloyzi Muganga mwaryumvise ndetse na Brigadier Francis Mutiganda mwabyukurikiye nibyo birimo kuganirwaho ku mihanda muri kano kanya cyangwa muri minota tuganira abenshi bati bite mubikuye ko twari twaryamye ndavuga rero ni ibintu bibera hariya ntabwo mwabimenya kwa kaga bihora bihindagurika buri munota turaza kubyinjira mu kanya na bagenzi bacu tugiye kubana muri kino kiganiro cyacu cy'uyu mugoroba ndi kumwe na Comrade Ali Abdulkarimu ndi kumwe na Zavio ndetse na Bisamaza reka duhere kwa Ali Abdulkarimu ikaze mu kiganiro cy'uyu mugoroba Comrade Ali uranyumva neza ngo usuhuze abateze amatwi radio nyenda kumva uranyumva neza ikaze mu kiganiro yes urakoze cyane Serge mbona umwanya gusuhuza nagushimire yuko uteguye ikiganiro kana ntumira muri ikiganiro ngusuhuze Comrade Xavier tube turi hamwe na Comrade Jean Paul Bisamaza nawe tube turi hamwe suhuze na Comrade Steve uri gufasha mu buhanga bw'ibyuma suhuze n'abadukurikiye bose suhuze abanyarwanda bari hose nabihanganisha ibyo barimo kugenda banyuramo ariko nabakomeza mbabwira yuko ibumaze kuvuga ibirimo kuba mu gihugu cyacu bira na amarenga birimo guca amarenga so bagume bihangana ariko bagume abasenga basenge ariko nabandi batangire gutega amatwi bagume bareba iyo bintu no kugana biraca amarenga ariko na amarenga aganisha kubyo tumaze iminsi duharanira niko bimeze so ndifuza rero ntekereza yuko turi bugira ikiganiro kizura ko urakoze cyane Serge urakoze cyane Comrade Xavier namwe ikaze mu kiganiro cy'umugoroba urakoze bwana Serge kuba wantumiye nanone kugira ngo dutaramane kandi nsuhuze Comrade Steve mfatanyije ku buhanga bw'ibyuma nsuhuze Uncle Ali ya salamu alaikum nsuhuze brother Bisamaza nawe turi kumwe nawe I salute you brother nsuhuze abanyarwanda bose aho bari hose mu Rwanda no mu biyaga bigari no muri diaspora ahangaha badukurikira umunsi ku munsi kandi wa mugani nk'uko ari abikomojeho burya ngo bijya gucika bica amarenga ibyo byose ni imenyetso by'ibihe rero bwana Serge natinze nizere ko turi byishyigano cyiza urakoze cyane urakoze cyane Comrade Bisamaza Jean Paul ikaze mu kiganiro ya murakoze bwana Serge nanone kuba nshimishwe no kuba turi hamwe uyu mugoroba reka ngusuhuze n'abagufasha ku buhanga bw'ibyuma nka Steve kandi nejejwe no kubana na Xavier ne once again ndetse na Ali Abdulkarimu mwese ndabasuje ndetse n'abadukurikiye umugoroba n'abazadukurikira ikindi gihe n'abari muri chat ndabona bahageze mwese ndabasuhuje reka ngusubize mikro rero dukomeze ikiganiro murakoze urakoze cyane Jean Paul Bisamaza reka duhere kuri inkuru ya mbere rero ya dismissal nyine yakozwe muri RDF na Paul Kagame aho itangazo ryasohotse mu kanya kashize nta masaha menshi arashira ryavuze nyine ko abaofisiye babiri b'abajenerali babiri ari uwitwa Major General Aloyzi Muganga na Brigadier General Francis Mutiganda ndetse n'abandi bofisiye 14 tukongeraho n'abari abasirikare bafite amaranga 116 bose Kagame yaberetse umuryango iyi nkuru
kugira ngo tunayinjiremo nuko wenda twavuga abano bagabo babiri bavugwa cyane twahera wenda kuri Major General Aloyse Muganga uyu nibuka ko mu gihe cya COVID yasimbuye General Fred Ibingira mu ngabo za harya nizirwanira ku butaka cyangwa zari Reserve Force ndumva Reserve Force Ibingira yoboraga twabiganira muri COVID nibuka ko Aloyse yahabwaga kuyobora ingabo zirwanira za inyeragutabara niba sibye niba mbyibuka neza n'inyeragutabara ntabwo yatinze nk'uko abantu bajya babinyandikira ntiyarengeje n'amezi atandatu abantu bambwiye ati ni umuntu mwiza ubundi bambwiye ko ari umuntu mwiza akaba ari mukuru wa Didas Gasana wenda kuri bamwe wenda batabizi cyangwa batabyibuka Didas Gasana muzi neza ko yiporonje ko azaba umukandida mu matora ya 2024 ibi rero akaba ari umuvandimwe we Kagame yeretse umuryango ubwo wenda muraza kubyinjiramo mu bitubwire mwe mu byibuka cyangwa mu bizi hari nanone uyu Francis yakoze muri externo ibyo ndumva muza kubitubwira bamwe na bamwe Francis rerazwi mu guhungita abantu muri externo nyine yari maneko ukurikirana ibirebe hanze y'igihugu cy'u Rwanda yagiye mu mwaka 2012 asimbuye Dani Munyuza ibyo ndagira ngo mu byibuke nabyo kuko Francis ajyaho yasimbuye Dani Munyuza Francis mu mwaka 2012 yarumvikanye cyane mu bigu bya SADC zina ryaravuzwe cyane muri ya nkubiri yo kujya muri Afrika y'Epfo mukora ibikorwa byo guhiga abantu no kwica abantu izina ryari ryaravuzwe mu 2012 cyane ubundi ni umuntu w'umudemayi yari umudemayi yakoreye muri demayi cyane yagiye kwigisha igako yatanze amasomo igako ubundi yagiye mu byo bita military observationing muri Darfur aza kuva muri Darfur ajya gukora muri Nations Unies mu byo bise i New York muri peacekeeping operation bavuga rero ko ari umuntu wahungese cyane ariko ako nakazi kamwe mu ncamake babwiye abantu bagiye banyandikiramo mu byo yagiye akora aba bagabo bari none mu kuganira kuri mugoroba rero Kamerade Ali Abdul Karim dufasha utubwire icyo baziho icyo abantu babibukiraho cyangwa ibyabaranze kuko nzi neza ko mu bikurikira cyane cyane nibo bazwi bari 14 ofisiye ntabwo turamenya urutonde wenda turaza kubimenya mu gitondo n'abari abandi bagiye bavuga hasi ijambo rya nyu Kamerade Ali Abdul Karim Serge urakoze cyane Serge nkuko ubivuze uyu muganga yakoze ubuzi bwinshi cyane ikimenyesha agomba kuba yarafite ubushobozi kuko ariko baramuhonda gutuye Kagame yaramuhinduye cyane bigaragaza yuko wenda atashakaga kubera ubumenyi bwe atashakaga kuguma ahantu hamwe so agomba kumuhindura iba wibuka yari umukuru wa mechanized nyine muri byanyuzemo byose ariko byavuba tuzi amaze kuba Major General bamugize umukuru wa mechanized ava ku bwa mechanized bavanaho Ibingira bamwirukanye mu 2018 bavanyeho Ibingira igihe bamugiraga amabi akomeye bamusenyera famu ye n'ibiki bahita bamushyira umukuru wa Reserve Force ntabwo yamazemo umwaka ntabwo nageze ntabwo n'amezi atandatu yageze mu gikuri ko yagiye mu kwezi kwa 11 kwa 2018 mu kwezi kwa kane bamusubiza muri mechanized bamusimbuza bari bamaze kumusimbuza uriya bishe musema kweli yaka musema kweli musema kweli na ubwo bamugize muri Reserve Force bamusimbuje mupenzi kuri Land Forces so hejuru ahanga y'igisirikare ibintu birimo guhindagutura birimo guhinduka cyane mu buryo butanasobanutse kandi ugiye kubona birasa nkaho bishimangira cya kintu cyacu tuvuga yuko igisirikare cy'u Rwanda atari igisirikare cy'umwuga atari igisirikare cy'igihugu ari igisirikare cy'umuntu nibyo wabonye barakubwira ngo perezida nka commander in chief aradismissinze ntibatanze impamvu baba dismissinze ntibatanze ibiki
ariko adismisinze adismisinze abantu bangahe Major General umwe Brigadier General hanyuma na bandi bagenderaho cumi na bane gukimenyesha bone bari muri ranka za colonel cyangwa ba lieutenant colonel hanyuma n'abandi ba officier ijana na cumi na batandatu nabo birukanye hanyuma abandi ijana na cumi na babiri nabo ni nko kubirukana iyo bakansorinze contract yawe urumva cyangwa barivokinze contract ni nko kwirukana bose hamwe urumva abasirikare magana abiri na mirongo ine na bane kandi tuzi ko igihugu cyacu kiri mu bihe by'intambara ntabwo ari ibintu byoroshye ntabwo ari ibintu byo gukinisha biragaragaza ikibazo turimo RDF nge ndashaka gushimira abantu basirikare ndashaka gushimira abasirikare b'u Rwanda yuko batangiye kumva ibyo tubabwira bitandukanye n'agatsiko hakiri kare ntibagire ubwoba ngo kuko yabirukanye kuko yabagize iki ntibagire ubwo bwoba ahubwo benshi bange bakurikire bagenzi babo bange nge ndashaka musabe na Mbaraka Muganga nawe ibyo kwihindura ninja byo kwihindura Chuck Norris habiri yabwiraga abantuza nabireke atuze agira uruhande yumvira ibyo amahanga arimo kuvuga yumvira ibyo abanyamerika barimo kuvuga bazi yuko abanyamerika bafashaga runini cyane bazi yuko abadage bafashaga runini cyane mu bintu byo bya gisirikare bazi yuko European Union ibafasha runini cyane mu bintu byo bya gisirikare iyo babwira ngo nimuve Congo nimureke intambara hari icyo bavuga iyo bwe Kagame ngo yicara avugane n'abatumvikana nabo hari icyo bavuga abasirikare rero bamwe nk'uyu muganga yagiyeho nk'uko bivuze Serge yagiyeho muri Amerika ibyo yakoranaga n'abanyamerika muri mechanized abanyamerika nibo babaha imfashanyo ikomeye cyane kugira ngo igisirikare cyabo kibe mechanized ubanza bari no muri kuzaniriya na Brasca Reserve Guard ubanza bari bafite imikoranire na Brasca ya Amerika so urumva rero kuba bakwitandukanya n'abantu baba traininze bakabigisha indangagaciro za gisirikare hanyuma bakazitatira bo bagiye guhanwa ntabwo bahanwa bavuga ngo ntabwo twari tubizi cyangwa twategetswe kuko babigishije uko bagomba kwitwara so ndashaka ngo mbashimire cyane Serge rero ariko Ali wenda ho gato aho gato sinzi wenda ari bari kwihuta kuko ntabwo turamenya impamvu nyirizina yatumye baba dismisso mu gisirikare kuba itufata position uti wenda afe niko mbitekereza kuko ntabwo turamenya impamvu nyamukuru yatuma Kagame abirukana muri uburyo Serge impamvu nyamukuru nta nyambu nyamukuru ibaho Kagame uko yirukana abantu basirikare turabizi iyo bari kuba ari abandi bagize bari gufungwa iyo ari byabakoze so icyo yabirukaniye nuko abona ati nimba funga haraza kuvuga byinshi baraza kuvuga benshi orodi abo yafunze baramuhagamye ndavuga General Frank Rusagara na Colonel Byabagambe aba rero ariko abandi bafungishijwe iminyururu abandi bafungishijwe iminyururu nta kibazo ariko ikihugu kiri mu kaga gufungisha umuntu na dismisso byose ni kimwe ariko uzi kwirukana Major General dismisso uzi icyo bivuze ikimenyesha nta benefit azabona nta ntuza azabona dismisso ni ikintu gikomeye cyane kwirukana abasirikare ijana na mirongo itatu na babiri dismisso ni ibintu bikomeye cyane Serge kandi igihugu kiri mu ntambara iki kiramenyesha ko igisirikare ahita gifite mutiny kigomba kuba harimo mutiny cyangwa harimo a very very big discontent nibyo rutwe buri gihe tubwira bano n'abanyarwanda bariko guhinduka ibikoresho by'umuntu utitaye kuri iki kuko we yirataye ko afite immunity Serge ibintu by'abasirikare b'u Rwanda birababaje cyane nongere mbabwire n'abatarashaka kuva ku izima mbibutse uzi ko n'abasirikare bari tayarinze abavuye abo bavanye ku gisirikare adashobora kujya hanze adasabye uruhushya ga benching agasaba ikibari bakanabimwima nubwo ntashobora kujya gusaba visa atarabone uruhushya ubwo n'abantu bavuye mu gisirikare
nkabari ya bona nkabasiza Kaisari nkabari ya nkaba kaka Sam kaka wari umukuru w'ingabo nkabari ya ni benshi cyane bari ya bose bona bavamo ba keke Karinzi Karake nyuma bona bagenda bagacupira nibongera kuvuga nta ushobora kubona urushya mbwiraho byabaye ubundi umuntu avuye mu kazi bibuge cyo kwisanzura abana baba barimo kwiga hanze ukabasanga inshuti ufite wakoze mu kazi ukazisanga zishura ntago mu Rwanda bishoboka ariko Kagame we avanga akajya mu bukwe Jordan nta muntu asaba uruhushya avanga akajya kure umupira za Champions League ajya yirwa Qatar arimo gutembera mbere yirwaga muri Amerika abana bayo baranje kwiga bagize biki ariko abandi ntago bashobora kubikora atari uko badafite ubushobozi ariko ari uko babashyize muri gereza yitwa Rwanda kandi yarangiza akaba ari batuma ngo bajye kumukorera iki kumurwanira bajye kumusahurira ibisahozana nabyo ntana bibaheho Serije aho tuvugira hangaha uwo ari umukuru wa nyakinama Didasi brigade ya Didasi Didasi nde ni brigade ya General Didasi sinabagize izina rye rindi Didasi nawe numujiji ni mwene wa barusagara uri ufunze yari yaranze no kujya gusura rusagara ariko amaze umwaka urenga afunze ntabyo bamurega bigaragara ubwo ngubwo umugore wa Didasi ni umukobwa w'umusaza witwa Kabutura nibo bantu bareze Kagame na Marisi niyo Marisi mukuru wa ntuza wa Kagame niyo yagiye gukurira n'abantu bene wabo wa nyina wa Kagame ariko umukwe wabo ubwo urumva yuko ari umukwe wa Kagame amaze umwaka afunza azira ubusa Odidas ariko igihe bafungaga General Rusagara mwene wabo Odidas reka yitandukanyije nawe n'abantu ntashobora kuvugana nabo ariko bimeze bite amaze umwaka afunze uwo numwe abari ntuza bariya uriya wari abari za gako no bagiye kumara umwaka umwe bafunze ubutumwa kuvugana na brigade ya general na ba major general so igisirikare cy'u Rwanda gifite ikibazo gikomeye cyane nshimira ibiganiro mwagize ninjoro hari uwavugaga ati hari abana ubugisirikare aba bakuru cyangwa aba basinia abakabe bareberaho bageze aho bazana stability mu gisirikare bagero aho bazana professionalism Kagame arimo yabashyize iruhande arimo kuzana abana kuko abana bo ni bandi yo bwana ariko byose biraterwa n'iki naba none igihe kirageze rero yuko abana basirikare bagomba kuvuga ngo no sigaho Kagame sigaho ariko ni aho nyine kubanyandikira abarimo kunyandikira nyine ikibazo cyo kwirukana mu gisirikare nko kubivuze nta merekeza nta na benefit uzabona wenda mwaza kunyibutsa abandi baba barabikoze ndizera ko abantu bankurikiye benshi mwaza kutubwira muri iki gisirikare cya RDF ndakeka hari uwo twambwira mbwira ngo n'ubwa mbere bibaye ngo kuva baba igisirikare cyakwitwa professional ubundi cyari inyeshyamba wa mugani sibye ko ubunyeshyamba bategeze babureka style bakora nk'inyeshyamba ethics n'amategeko biga nk'uko bivugaga bajya mu mirimo ya UN professional bajya muri peacekeeping ariko stile bafite bya bikorwa by'umwijima bakora ibyo ndumva tumiziranye twese kuvuga ngo birukanwe dismissals muri RDF bishobora kwitwa yuko hari misconduct baba bakoze tukaba tudafite information so far nubwo Kagame nawe tuzi ko nta ethics nimwe yubahiriza ariko misconduct zidashoboka nabwo mu bundi buryo kuko twa tumenyere kubona abantu babakiraho iminyururu bakagumya mu zabo Serije misconduct ibaye unyubanyuza muri disciplinary yigeze iba oya babirukanye with immediate effect ariko ni umuryango n'umuryango niko bari muri family bari mu muryango no but ariko bi confirming icyo tuvuga yuko bari atari igisirikare kiri professional atari igisirikare cy'igihugu ni igisirikare cy'umuntu akwirukanira uko hakoboka ke karaye ibyo bimubwiye bafite imiyaga mu baganda babyita kubera nembuyaga ku mutwe iba afite imiyaga iramubwira ati irukana uyu nguyu agahita mwirukana ariko byose Serije wenda turaza kubijyamo cyangwa ibunyemerembe ijyemo amizi reka naze numve
urabona umwanya uhageze kugira ngo byinjiremo ariko turaje muzi twe tugaragaze ikibazo aho kiri n'icyatumye abantu babirukana kangusuzi jambo urakoze cyane urakoze cyane reka mbanze nge kwa Zavio kuko twaraye tuganire tuvuga kuri izi mpinduka twabonye twibaza ukuntu Kazura agiye ku ruhande tukabona Mubaraka muganga n'amagambo yavuze by the way pardon nabonye ko imyakuru muri Congo byashimangiye pose twa dufite bitewe n'amagambo ya muganga Mubaraka muganga yavugaga yigamba nyine birya za operation bakorera muri Congo nabonye abakoresha imbuga nkoranyambaga n'imyamakuru ko babyutse babyandika bati ibyo yigambye Kagame bishyize mu bikorwa ibyo twavuga n'injoro turi twari ku murongo mwiza kimwe n'abandi banyamakuru Zavio kwirukana baba generali babiri ni gisebo nkuko arabivuga ariko navuze ku giti cyanyu umunyamakuru byaba ari tusune ko tazi icyo birukaniwe ko ntago cyatangajwe ariko ndagira ngo nawe umbwire posture arati niko Kagame akorana n'imigisikare n'ike abandi ko tumenye ko bajya kumenya ururu abakubera icyo batajya kumenya ururu bo bakanirukanwa byaba ari agashe kaje muri RDF Comrade Zavio urakoze bwana Serge kuri icyo kibazo cyabo basirikare birukanwe ahubwo bamwe banirukanwe kera banirukanwe kera icyo nshaka kuvuga ko birukanwe kera ni kwa kundi baba baragutesheje agaciro noneho urabona igisirikare kigirwa cyangwa se gikorwa na morale igisirikare cyose uzabona haba naha ngaha muri Amerika niki ubona ukuntu ba praising mbese ba bahereza icyubahiro abasirikare babo cyangwa se those in uniform basabinga igihugu bigatuma n'ugiye mu gisirikare wese agenda yumva ko agiye kwitangira igihugu afite morale rero mu Rwanda ni order kandi no kuvuga ngo ni igitsure bose bakorera ku bwoba bakorera ku kintu cya baranyica cyangwa se azi neza ko icyo agomba gukora cyose agomba kugikora kubera akeneye kuramuka aba bose reka mvuge kuri muganga uyu general muganga we yahuye n'ibibazo kuva kera sindi byinjiramo cyane ariko bamwe mu basirikare barabizi yahuye n'ibibazo biri even deep muri famiye kandi byo ni ibintu kaga nayo arega ni shitani reka twumvikane tubivuge neza kugira ngo abantu bivuge ko birazwi ibyo uko bamubujije gushaka n'uwo yifuzaga bite nuko batandukanye ubwoko birazwi ntabwo ari ibanga kuko biravuga ijya no hino bitubwire ubwo niba ufite amakuru uko byagenze wenda no urumva kuri muganga nka bimwe kumwe kaga akoresha sizi niba nabyita ko no ubugome kandi ni bya bindi abantu benshi batwumva kuri radio itahuka badashobora wenda kumva ko u Rwanda hari ikibazo gikomeye cyane tuvuga twebwe tukabivuga twemye kugira ngo abanyarwanda babyumve ariko dukeneye kugira ngo abanyarwanda bumve ko u Rwanda ruri mu kaga ruri mu mazi abira rukeneye ku buryo buri munyarwanda wese aho ari hose yahinduka mu bwonko akavuga ati ariko hari ikibazo gikeneye kuba cyakemurwa Zavio ntabwo nkumva ugize kupire uranyumva turakumvise wari ugize ka kupire ariko wagarutse wakomeza yes muganga kimwe n'abandi benshi ariko wenda kuri muganga ariwe turiho yahuye n'ibibazo by'uko agira ikibazo cy'urushako nk'umusirikare wese wakagize umuryango akagira urugo
nawe agakora nakaza afite morale ariko ntavugigeze bimuhira ku buryo yabaye forced kuba akomeza gukora akazi ariko mu byukuri mu buryo atishimye bivuye kuwo yashaka kurushinga nawe nta nubwo navuga ko yashakaga ahubwo ya byari nko kugira nko kuzuza imihango ariko ready amufite ariko iriya system yakaga yo kwinjira mu basirikare kandi uretse n'abasirikare byararenze bya no mu basivile noneho ariko byabanje mu basirikare buri byo kwa abasirikare kube intimida cyangwa se sinzi niba nabita kuba kubinjirira cyane mu buzima busanzwe kandi ibyo ngibyo uretse Rwanda na kaga na nagatsiko navuga kaga ubwe n'abamufasha gukora ayo mabi yose nta gihugu cyangwa se umuyobozi n'umwe ushobora kwinjirira abayobora haba mu gisirikare haba no mu gisivili ahubwo iyo bibaye ngombwa araba blessinga ariko kaga ibyo ntawe yigeze agira n'uwa blessinga n'umwe niba ibyo bintu mvuga mbeshya cyangwa se hari ubyumva uko abyumva azatunyomoza agira uko we abitwereka ariko ntabwo byigeze byo kaga yabaye gatanya atanya abasirikare nabo bashakanye byahereye kuri uyu muganga rero mu gisirikare yari arimo akora by'umwuga ntabwo cyari gisirikare ku buryo akirimo yishimye operasiyo nyinshi yagiye ajyamo akora ashingwa nk'uko ariya nabivuze yagendaga amuvana aho amuvana amuhuba niko nabyita ameze nk'ingorofani ahuba akajyaniriye agahuba akajyaniriye agahuba akajyaniriye ariko n'abandi bose ni uko nguko ubu rero bigeze ahubwo byaranatinze impamvu byanatinze nayo reka nkubwire bwana Serge buri iyo umusirikare afite discipline hari aho n'umuntu w'ishitani nka kaga abura aho ahera abenshi yagira gutuna aheraho kugira ngo abakore ibintu ashaka tuvuge nka ibingira we nubwo ntabwo byumvikana yagombye kuba ahubwo ibingira ari aha sinzi ntabwo ari Disney of Talent yagombye kuba afunze aho Tom by'abagambo ari sinzi ibingira yagombye kuba ari nyuma y'aho ngaho Tom ari ariko kubera ko ibingira ari umuntu wakoreye kaga akamukorera mabi yose agakora ibintu byose bibaho ariko akaba umunyamanyanga menshi niyo mpamvu wabonaga biriya byose bimugeraho kuri ibingira ariko kuri muganga we n'umusirikare wagize uburyo bwo kwitonda akagira na discipline iri mu rwego rushoboka rwose kugira ngo hatagira aho ahera ariko urabona ko kubera kutamu ageze ahantu abenshi yumva bamunaniye ku buryo yabashyira aho ashaka bari estrate kuri we bamutera ubwoko baranaharaho navuze nk'uko abantu babingereje bavuze ko muganga ntacyo wamurega muganga ni umuntu utagira amatiku wa mugani yikundiye umuntu ukazarana bizira kandi yanze kuva ku cyemezo bamutegetse ahitamo kuhura n'izo consequences wenda nabyo byaba ari ingaruka ariko ndumva imyaka bimaze abantu bakubiye no kubimenya barambwira bati ni nta makemwa yari umuntu mwiza wikundira gusabana wikundira urugwiro ntari birye entre guillemets ibyo bambwiye kuri muganga ako nagira ngo nongere ngahara rating yes urumva muganga rero kugira ngo ubu ngubu ikintu akoze ni nko kumupenaliza mu buryo mbese buhambaye ku buryo iyo abuze icyo akantu yaheraho ko kugira ngo yereke abantu ko impamvu uraza kumva n'impamvu baza gusohora ni bya bindi byo gushaka icyo ugaya inka ukayigaya ikebe ryayo uraza kumva aribyo bashyiraho bamuvugaho ariko kuri kaga buriya ni nko kumupenaliza kubera ko
hari abasirikare benshi bwana Serge bamaze giye batanahembwa babayeho rwose mu buryo wa mugani kubw'Imana nka wa kubw'Imana ariko ubu ngubu bashatse kumupenaliza no kumukanda aho amwirukana ibyo ari yavugaga bya benefits nibindi biri inyuma yo ngiyo atigeza abone izo benefits ive na mbere yaho yahanga kuburyo nubundi yashatse kumupenaliza mu buryo bushoboka ariko wana Serge nakubwira nanje nkomoje kubyo ari yavugaga ngaho Comrade Nyasurusagara dukurikira yavuze ati misconduct zijyanwa muri UDC Unity Disciplinary Committee niho zagumye kujyanwa tuzabireba wa mugana ariko mwese mutanga ibitekerezo tubisangire icyo kintu cya misconduct nicyo nari nahereye mbaza nti twaba twihuta ariko bati byajyanwa nyine muri UDC committee kuba twakwihuta Bwana Serge arega ibyo byose akenshi bijya no kugera none se wavuga ko muganga ari we wagira misconduct kurusha zumbirigi wavuga ko misconduct zagirwa na muganga kurusha noza Mubaraka wavuga ko Dani Munyuza wenda nakomeza n'urutonde nkavuga abo mvuga bose kandi abanyarwanda batwumva bateze amatwi raditahuka barabyumva twe kugiye duci ibintu ku ruhande Bwana Serge tuvuge ibintu abantu barabizi baza abantu bafite izo misconduct ariko iyo ukora amabi kagashaka ukora ibyo we yumva agutuma kagenda ugakora amashitane niko navuga iyo ugera iyo ushoboye kumwegera ukabikegera cye mu bushitani muri iyo terrorisme akorera abanyarwanda narubwo ayikorera abo ngabo tuvuga abanyekongo cyangwa no terrorisme ayikorera abanyarwanda kuva kera iyo rero ukora ibintu nk'ibyo ngibyo kaga nta misconduct ufite wowe ahubwo uri umutoni ariko iyo uri umuntu ushyira mu gaciro twavuga abantu bashyira mu gaciro twaba twahera no kuri General Kayumba abantu babyumva intore I don't care intore nta nubwo rwose giye bifite icyo bimbwiye General Kayumba ntabwo mu byukuri ari kuvuga ngo hari icyo wenda hari ikindi kindi mu giraho cyo kuba navo no yewe ndi umuntu uvuga ibintu muri my honest way ubyumva akabyumva uko abyumva birakureba ariko abenshi ndabazire nta nubwo mbivuga kubera ko mbica ku ruhande ngo abasimbaza abandi no ndabazi shora kuvuga ko ntazi umuntu mu bijyanye n'umuryango we cyane ariko kandi mu bintu by'akazi umuntu ababizi so abo benshi rero n'abandi wabona bose yashize ku iminyururu nk'uko twabivugaga ejo cyangwa se tubaziranyeho abo ni babandi ushatse wavuga ko bafite misconduct abo ngabo rwose barayifite kuri kaga upfa kuba udakora amabi kagashaka uri a misconduct military officer udakwiye kuba mu gisirikare cye kubera ko igisirikare cye ntabwo ari igisirikare gikeneye professionalism ni igisirikare gikeneye kuba militia kandi ukabigiramo ubuhanga ukaba igihanganye cyane naho abangaba berekana professionalism mu buryo bwa gisirikare bakareba igihugu kigana nabo bakavuga bati no wenda bakagira hamwe baganira n'abandi kubera ko isazi ziruzuye hose buriya benshi na nubwo bavuga noneho ubu yabaye ko nta n'umusirikare uvugana n'undi no guhura ngira ngo basigaye bashobora kuba basigaye baterana amayambu yambu agakomeza akagenda so ibyo ni ikibazo gikomeye cyane rero kuri Aloyse ariwe turiho General Aloyse yemerera gato hari amakuru twakiriye tuyasangire nayo aragufasha wenda gukomeza utanga ibitekerezo nuko abadukurikiye bavuga bati mukomere Serge mu kwezi kwa gatatu Aloyse muganga bamukuye mu rugo rwe bamujyana kumufungira I Kanombe ubu turi mu kwezi kwa gatandatu nuva ko 3 months ago mu mezi atatu ashize ngo bamukuye mu rugo rwe bajya kumufungira I Kanombe kandi ngo yaramaze imyaka ibiri afungiye mu rugo rwiwe aya ni amakuru turimo kwakira muri komantari barimo kunyandikira kuri WhatsApp ikindi nanone
cyangwa ibyo ndabigarukaho mu kanya. Donc amakuru twakira nayo ngaye avuga ko yaramaze imyaka birafungiye mu rugo, ariko mu kwezi kwa gatatu k'uyu mwaka bamujyanye kumufungira Kanombe, bivuze ko arafunze already, arafunze. Yeah, yes, urumva no kumwirukana nibyo navugaga. Ntabwo ari uvuga ngo kumwirukana kubera ko yari asanzwe ari mu kazi, no. Ndo kuvuga ngo ni kumwera imina mu buryo kandi burimo no kumpenaliza ku buryo kandi ibyo akora iyo bibaye ngombwa ko akuvana mu kazi nta nubwo bihagarajeho. Akora ku buryo bushoboka bwose. Sorry. Kugira ngo agukeneye. Aya makosa muri commentaire mu butumwa twakiriye arakosoya ati nkuzi kosa ntabwo ara Louise yashaka kuvuga mutiganda. So kubadukurikiye mukosora okay. Ngaho donc anyway. Ntabwo ari Louise ni mutiganda avuga ufunze. So, anyway. Icyo je nashaka kuvuga aho ngaho nta nubwo ari ibyo kuba yabamaze yafunze, ariko ndakubwiye ngo iyo akwirukanye cyangwa se kaga ago shize ku gatebe cyangwa se kuvanye ku murongo burya kaga nta nubwo bihagarajeho aho ngaho. Umuntu wese na baba n'abasivili bakubwa Imana ubwo ndavuga ni benshi cyane yakuvanye mukaza kuvanamo akakwirukana ntabwo rwose aguha amahoro ngo ugende utangire wikorera ibyawe nk'abariya bose ubona tuzi neza twese na bwana ari arabazi n'abari Bugande, ahubwo bafite ama business akomeye cyane bavuye no mu gisirikare, ariko bafite ma business bameze neza cyane, bafite ama station, bafite ma business imiryango yabo imeze neza. Kaga ntabwo ari ukokora akuvanamo akagukurikirana akagukenesha mbese akakwica uhagaze. Ibyo nibyo byabaye kuri uyu Aloyzi muganga nabandi kandi bakinarimo bwana Seris. Ibi ndabivuga n'abenshi barabizi, nta business bagira n'umudufaranga duke banabona kugira ngo bakore business ku ruhande zishobore kuba zabafasha. No, kugira ngo rero agukonore neza no kugomba kuba ukora akazi kayo milisha ye ngo ni igisirikare, none warangiza udufaranga ubona tukaba ari udufaranga twa serumu ishobora kuba wenda inica ntikize. That niyo system yi. Ibyo rero byo kuri Aloyzi cyane cyane niwe nashatse kuvuga kubera ko muziho gake rwose ni ibintu yamwishe nabi kuva kera. So iyo ubaye umusirikare ukora akazi ariko utime udafite morali, namwe mutekereze bwana Seri, twumvikane ibi n'abanyarwanda. Ntabwo nshaka kugira kubera ko ejo navuzeho cyane, ariko ibi n'abanyarwanda nibashaka ndagaruka gato, ariko nsoza kuri aka kantu, nibashaka bashaka ahantu bicara kubera ko kaga wari mu nzira. Ibyo tubivuge tubyumvikane, ari nk'uko abivuze ni ibihe bya nyuma bya kaga, agomba gukora ibintu byose bishoboka. Hari n'abandi baza kugerwaho no mu yandi mabi menshi cyane atari n'ayangaye, ariko nyuma ya kaga ese abanyarwanda biteguye kugira igihugu kimeze gite, haba mu buryo bwa gisirikare, haba mu buryo bwa gisivili, haba mu buyobozi busanzwe, haba mu banyarwanda ubwabo mu mibanire. Ibyo ni ibintu bagomba gushaka uburyo bicara, hakabaho kwicara no gusasa inzobe no kujya munsi y'igiti wa mugani wa Kambanda no gushaka ahantu basasa inzobe, kandi buri umwe wese atitaye ku kibazo. Ibi bya ututsi abamugana abazungu baratureba bakavuga bati ariko bari abantu until when, reka mpe mpagare aho ngaho. Urakoze cyane Xavier. Ibibazo biri hariya regane uruhuri, kandi sisiteme irashaje. Sisiteme imaze imyaka 30 igerageza gukora recycling, ugarura ba bandi, uhindura imyanya, ariko ubikora nawe adahinduka ntabwo yabasha gutera imbere rwose. Ndumva tubizi, ahubwo ibi ngibi bakomeza kugerageza nyine, aba nabo baramabuye, nimo bakwiye kudufasha rega guhirika iyi system. Kuko ngewe ibi ngibi navuga ni twarabivuze igihe kirekire, abenshi bamumva ko bitazabageraho. Iyo bagezeho rero bagomba kwasima nabo
bakavuga bati okay twarabarebere mu bivuga ntago twabumvise bisamaza Jean Paul kugira ngo ngwikaze kuri ingingo uheranga umbwire uko byumva uyumva ko Francis arafunze Kanombe kubafunze kandi ngo aramaze imyaka birafungiye mu rugo bagenzi be ari n'ukunda kuvuga Tom Byabagamba ndetse na General Frank Rusagara bamaze igihe kirekire bafunze ibyaha barezwe muri kanguru kote turabizi amatekinika yabayemo ariko harabandi benshi bari muri kiriya gihugu babumva yuko abo ngabo nabo nyine bariye bafite ibyo bakoze bitashimishije His Excellency ariko ajya kumva nabo basigaye bagiye batwara umwe hano turavuga kuri abangaba birukanywe dismissal mu gisirikare nyine nkuko bagenzi banyamaze kubivuga wowe urabyumva ute Jean Paul Bisamaza Ya murakoze Serge nanone reka ngushimire kuba umpaye ijambo shime nabambanjirije Abdul Karim ndetse na Gizavio ku bitekerezo byiza batanze igitekerezo cyanjye ishaka gutanga nta buho gitaniye n'icyabagenzi banjye ariko wenda ndagira ibyo nongeraho Gizavio amaze kuvuga ngo tabushobora gukora iriya myaka yose witwa ngo uri generali ubaho ku myenda mbonye Inyasi Rusagara avuga ati buriya bagiye kumurega imyenda afite muri CS bamushyireho babe baramukenesheje ntabwo ushobora gukorana iyo morale cyakora Kagame ashobora kuba afite ikibazo mu mutwe ntabwo ushobora kwigwizaho abajenerali bangana batya uri umuntu ufite ubwenge ngo bashyire ku gatebe hanyuma ngo wumve utekanye nubwo yibwira ko kwirindisha batayo yose y'abasirikari ari nk'aho asokye yagiye ibyo ari byo bimuha umutekano reka da aba bagabo ni iby'amahire kumva nk'uyu mugabo muganga bamushima bavuga bati ni umuntu wari mwiza muri sosiyete aba bantu atagize ngo abafate muri Tanzania abajenerali babasaza bari muri retirement ni busanga bajya kuyobora nk'ama province bakabaha nka za institution kubera ko bafite discipline baba barakuranye kandi nanone umusirikare wakugize icyuri cyo akagira ishaka akagira igihugu kikagira aho gihagarara kuriya ntabwo ushobora gupfa kumwirukana nk'umugoyi wo mu rugo gutya ngo ni umujenerali aba bajenerali nibwo yakoresheje iyo za Darifuri hehe mu mamisho n'ibiki byose nibwo bakagenda bamuzanira iminyago akabakata n'amafaranga yabo muragibuka saga zigeze kuba z'abasirikare bavugaga ngo bajya Darifuri utari abo twari tuzi bajya Darifuri ngo ariko ngo amafaranga ngo babaha inkica n'ikize yose yabagaye abangaba nibo babaga bamukoreye ibyo bintu rero Kagame yizirike imishumi ebyiri mu nda numvise ngo ko hari n'abasirikare batoya bagiye niba atari imitwe ya Kagame yo kugira ngo abagabanye mu gisirikare nk'uku nguku narangiza azajye kubagurisha muri za Gineko na Kiriya yagiye igisirikare cyabo kubera ko amazina yawe ashobora no kuyahindura akajya kuko sinzi ko ashobora kureka aba basirikare ngo bakomeze bagire hari ariko niba nta wundi mugambi mubisha wo kubacuruza afite ntabwo aba basirikare ni nko kuzitura impyisi ukaziziturira mbese ziri nko muri zoo ukazizitura ukazerekeza mu matunga cyangwa mu baturage ngo zijye kubarya zijye kubamara none se namwe ko turanga tuganira nimumbwire igihugu nka kiriya gikenye abo basirikare kandi kubona imbunda ukajya kwiba kuri bo kandi none nabarakare ntabwo bagiye basezerewe kuko hari ijambo ari avuze rintera ubwoba ngo dismisso ngo burya ngo ni nko kuvuga ngo taha mu gihe abandi baganiye agaseje ari akaritike nabonye kasohotse muri bwiza yasohotse mu 2021 ivuga ngo urutonde rw'abajenerali 48 bari mu kazi mu gisirikare cy'u Rwanda Perezida Paul Kagame akaba n'umugabo w'ikirenga w'ingabo z'u Rwanda kuri uyu wa gatanu tariki ya gatanu Gushyingo 2021 yazamuwe mu ntera koroneli Patrick Karuretwa amuha ipeti rya Brigadier General inshingano zo kuba umuyobozi uyu Brigadier Karuretwa yahise yinjira mu rutonde rw'abafite 48 urwo rutonde rero ni urushya
aba general full general Kabarebe Sumbirigi general Patrick Nyambumba general Ibingira general Jean Bosco Kazura aba lieutenant general nabo ni bane general lieutenant general Shaye Kayonga lieutenant general Mubarak Muganga ngira ngo nuriya lieutenant general Frank Mucho Kamanzi lieutenant general Jean-Jacques Laurent Mupenz aba general major Ata, ya ata, bisa maza, ya tikulu vuga ni yari jari? General Major Albert Murasira wa kabiri General Major Innocent Kabandana General Major Emmanuel Bayingana General Major Nzaramba Martin General Major Auguste Turagara General Major Alex Kagame General Major Shaye Karamba General Major Eric Murokore General Major Emir Vusha General Major Joseph Nzamwita General Major Charles Dakubana General Major Lois Muganga ngirango nuriya General Major Ferdinand Safari, General Major Andrew Baguma, General Major Andrew Kagame, ba General ba Brigadier General, harimo uriya Brigadier General Didas Ndahiro, ari yahoze yibazaho, Brigadier General Ephraim Rurangwa, Brigadier General James Ruzibiza, Brigadier General Karusisi Ruki, Brigadier General Frank Mutembe, Brigadier General Emmanuel Ndahiro, Brigadier General Denis Rutaha. Brigadier General Denis Rutaha, Brigadier General Eugene Mubito, Brigadier General Chris Murari, Brigadier General Firme Bayingana, Brigadier General Evariste Murenzi, Brigadier General John Gironsanga, Brigadier General Jean Bosco Rutikanga, Brigadier General Vincent Nyakarundi, Brigadier General Francis Mutiganda, Brigadier General nawe nuriya ngira ngo Brigadier General Muziraguhara Brigadier General Johnson Hodari Brigadier General Vincent Gatama Brigadier General Wilson Gumisiriza Brigadier General John Bosco Brigadier Auguste Gashaija Brigadier General Joseph Demari Muzungu Brigadier General Gacinya Rugumya Brigadier General Pascal Muhizi Brigadier General Karuretwa Patrick aba rero okay ari nkuwavuze ngo Eugene Nkubito mwamwanditse yego bati Frank Mugamba gese we aherereye undeti yabaye retired undi nawe ati General Marcel Gatsinzi afande gumisiriza nawe ngo ni retired ayo na makomante rero seje impamvu somye urutonde no kugira ngo yewe nabatekereza barebe nkubu ngubu waba uri hariya ngo uri muri service ngo ni fonction utazigiye uzirukanirwa kandi nubwo wakwirukanwa ugakurikiranwa ugafungwa ugatokezwa iwawe mu rugo nkuko abandi abangaba bo maze kubasomera bafite icyizere ki Kagame wese azibatekereza iki iyo babona abagenzi babo basohoka umuryango kuriya murakoze bwana Serge nagira ngo nunganire bisamaza gato umunota umwe niba wa umunota shuwa komeza yes abo bose urutonde rwose ashize ahagaragara avuga kuri iyo listi ya bwiza abenshi bagiye bashyirwa ku gatebe cyangwa se bari ku minyururu abandi bakirukanwa abo bose ndagira ngo mbwira abatwumva ko nakaga niba dukurikiye yibuke ko ibyo avuga ngo cyangwa se we yizera ko bari abana bato ngo nibo bazamurinda mu gihe afunze bari abajenerali cyangwa se abirukana nk'uwirukana ababoye wa mugani wa bitamaza buriya abanyarwanda tuva indimwe twese abo bana afite hasi bariya niba anko babo bariya niba nyirarume niba se wabo niba bo extended family hirya bafite icyo bapfana benshi ariko mu buryo bwa kaga kubera mu mutwe uko atekereza cyangwa se nibisazi by'icyo uko bimubwira we yumva ko bari threat afite ari bari yabo hejuru bakuru none agafata babo hasi ariko ntabwo azi ko uwitwa Aloyse Muganga
afite abamukomokaho cyangwa se kwa kwa nyina no kwa se benshi cyane bari hasi yo benshi cyane none nabandi benshi nagira ngo twibaze ikintu kimwe ese mu gihe urimo wirukana abandi ukabirukana mu buryo babaje cyane nk'ubwo ngubwo ukanabakenesha ku buryo bugaragara ugatuma n'imiryango yabo imererwa nabi kazahara mu buryo bukabije ukongera ukaba abandi ukabafungisha iminyururu nk'uko nguko nka buriya twabonaga bya Nyamvumba n'abandi benshi tutigeze tubona amafoto yabo umuntu atazi n'ukuntu bameze ibyo se kagawe atekereje icyo rero nashaka kuvuga kuri iki gicyo nongera kujya bisamaza nuko uriya mu perezida wa Guinea Conakry burya ntabwo yigeze atekereza ko bariya bana bamurindaga bo hasi kubera ko abo hejuru yari yarabashyize ku minyururu nawe burya niyo sistemu nk'iya kaga iyo kaga ndimo ndamuburira kugira ngo uretse ko ibya kaga ntabwo ari ibintu biri wenda navuga ngo it's a matter of time nawe ari mu nzira yo kugenda kubera ko niba udafite backbone wa mugani wa muganga wati yasanze nta mutima agira niba udafite backbone yabari bakugize icyuri cyo ukabugezaho wizera abana bari abandi bose ukumva ko uzabashyira ku munyuru wa mugani ukumva ko ibyo bihagije nta nubwo n'igicucu cyawe cyonyine kizakuhirika ahubwo ubwacyo wikubite hasi utembagare n'icyo nashaka kongeraho urakoze cyane Zazio turemeranye twese ko turi batatu muri kino kiganiro bane muri kino kiganiro ko system ya Kagame ari military state ari iyoboye u Rwanda Kagame adafite military adafite ingabo zitwa ingabo z'igihugu Rwanda ibyo ntabwo byashoboka niyo mpamvu ubutegetsi bwo mu Rwanda ari military state ni ubutegetsi bw'igisirikare tumva tumaze igihe kire tubyigiza kuri radio ibingibi ni nabyo rubanda yifuza nibaryane nabafungi nabo batangire kuvuga batari kuzi ko burya twahetse imyisi natangire abirukane nta ntegeza nibyo abafungisha iminyururu wende bazaje ku ruhande rw'abaturage ibyo bigomba kumvikana aba basirikare baba basirikare b'igihugu ntago abasirikare b'umuntu iyo wemeye ko umusirikare w'umuntu ukaba nk'umuboyi we ariko ndagize kubitubwira ndavu wenda ni arara bigarukaho iyo wemeye kumva ko uri umwofisiye ukabuzi ku nshingano zawe harimo no kurinda abaturage abaturage bakarengwa mu birebe mu gihe wowe uzarenga unagira ngo abaturage bazagera sympathy yawe tubyemere ko u Rwanda ni military state Kagame ntabwo yabasha kumara n'umunsi n'umwe adafite abasirikare ariko atangiye kubakoramo kuriya nabo abaturage babacisha menshi bakavuga bati mu gihe dutaka ntimujya mutuvuganira ari wavuze yuko uri bubyinjiremo ukagaruka mu ndi ruhande ariko ndagira ngo niyo angle cyangwa iyo aspect y'abaturage batotezwa n'ubutegetsi bwa gisirikare nayo ntuyisige hanze ko muri Dar Abdul Karim Serge urakoze cyane Serge bagenzi banje barakoze ku bitekerezo batanze Serge ibyo urimo kuvuga cyangwa ibyo mbaje ngo mvugeho ku byo abasirikare batoteza abaturage ibi giye kubabaza system ni military state turi kumwe kuri ngingo antini system ya gisirikare itoteza abaturage ko bakoresha nyine abo basirikare nakubwiye icyabaye nabo bagavuninga ni nabo bayobora u Rwanda ni igisirikare cyobora u Rwanda hanze ngo zihari za nakubwiye na ejo mu kiganiro ubanza utaruhari cyangwa waruhari mu kiganiro twigeze kugira hambere nababwiye kubyabaye kuwishe Kizito Mihigo uriya Egide Rugengamanzi ni Egide Rugengamanzi uriya umupolisi ntabwo nibuka ariko abapolisi bamaze abanyarwanda kuko n'ubumva hari ikiganiro afi hari temoignage mfite ko na Williams Ntwari yishwe n'umupolisi kandi abapolisi bari mu nzego z'umutekano oya Ntwari yishwe n'abantu bo muri presidential guard mu instructions za Ange Kagame
abapolisi barabatrackinze hanyuma bo baragira ahubwo abantu bakeka yuko Dan Munyuza yazize ko atigeze abikurikira bigasakuza. So we yishwe na bo muri presidential guard kuri orders za Ange Kagame bya bindakora bya my 250 TV. So yana supervising agabarimo kumutocharinga byo birazwi. So nuriya wa undi uriya wabaye umusirikare yani aravuga ati baramuhamagara nayo ngo abirebe ko ari IO muri presidential guard baratwandikiye ngo yitwa Ruzigamanzi Jide. Yes, uwo nguwo. Yes, uwo nguwo nawe yageze mu rugo arabyicuza kuko nawe ni umuntu bakundaga indirimbo za Kizito Mihigo, bakundaga Kizito Mihigo. So bicyuze ko babikoze umu famire ye yabo umugore yabanye nayo abande barira Kizito Mihigo. So ni ibintu biri complex, ibintu byacu biri complex cyane. So iyo babajije rero barakubwira ngo twabigenza dute, ni itegeko. Nakubwiye uriya Didas Ndahiro yakoze cyane bisamaza kuba yatanze iriya zina. Uriya Didas Ndahiro ni wari umukuru wa Nyakinama, amaze igihe kirenga umwaka afunze ari Kanombe. Umugore we nakubwiye ni umukobwa wa kabutura Kagame mutwara nka anko we, nawe yagiraga igihe akajya kumusura ubanza ubu ngubu atakigiyeho kubera yuko nyine yafunze uwo mukobazi ko umusaza azamubaza. Kabutura yari very close kuri bo, yagize uruhare mu kubafasha kuva kuri mushiki wa Kagame mukuru kugera no kuri Kagame ubwe n'igihe yigaga Ntare. Kabutura yaramufashaga kuko Kabutura yabaga ahantu yari umuganga medical assistant Mbarara, afite uko amezeho neza. So yaramufashaga nk'umwana wande, nk'umwana wa nk'umwana bereye nyirarume. Ariko ibyo koze uwo nguwo ntabwo urumva bamuzana muri koti ya military koti, ntumva bagira ibiki, ariko arafunze for over a year uriya brigade ya General Didas. Nakubwiye uyu mukuru wa gako meje General Nzaramba Martin wari umugabo wa Dorine nawe arafunze. So abantu bafunze, abasirikare bafunze, nuko batavuga ni benshi. Nibyo ndimo kubwira ni what is ikirimo kuba, iyi ni mutiny. Njyewe ntanga urugero, ntanga example z'ibyo twabonye ko twanyuze muri experience. Ibi u Rwanda rurimo kunyura muri experience twazinyuzemo. Amini ajya kujya kuvaho na za mbaraga ze yatangiye guhindura abantu atya nawe. Abasirikare bakuru batangiye atangira kubahindura. Of course we throughout life ye yaricaga, yabanje kwica bara abasirikare ba kera abo yitinyaga babarango babacori babanyankore babaki abo yabonaga ngo barikeka cyangwa bari muri UPC abo nibo babanje kwica. Ariko baranje n'abandi noneho barangiye atangira guhindura, atangira kuzanamo abandi. Noneho intambara igeze barambwira ngo ujya kuyirwanira sana babana babo baze bayirwanire, ya ntambara yakagera twavugaga. Ariko nuko isi abo hanze bari babwiye bati ntimurwanire intambara, Amini wa Gashango ayirwana nkabiriya bya Kagame. Exactly nk'ibi murimo kubona biri Kongo. Ariyo mpamvu wabonye nafashe umwanya nkabwira General Mubaraka Muganga ntiyishinge Banyakarundi, ntiyishinge abandi bose, nawe narebe uko Kazura yanze kujya muri iriya ntambara, arebe uko n'abandi barimo kugenda biguru ntege, ntiyishyira imbere kuko we afite umuryango, ni umuntu ufite abana, ufite abuzukuru, ufite ibiki. Ntabwo ari byiza yuko rero yajya kwisanga ari za hegi nka ntuza, kandi byawe bishobora kuba bibi cyane. Nkabo rero mwabonye bari abantu bantuza ba Slobodan Milosevic. Now Serge rero nakubwiye yuko njye ndi buvuge ku kibazo kiri ahangaha mu Rwanda. Ariko utararengaho komune duravuze ngo wabwiye Mubaraka Muganga ngo ntishinge cyangwa ntagiye mu ntambara, ushatse kumera ko Kazura yanze kujya mu ntambara. Ese ku mu generali
umushef de tamajora ashobora gufata icyemezo gitandukanye na chief in command amubwiye ngo jya mu ntambara akambwira ati sinajyayo. Serge, from experience, the kumbwira experience yabaye iyo nzi nawe facte niba zihari mu Rwanda, niba ari facte zihari hari cyo bizobitse kumbwire nta gushobora kubyumva utyo wowe uzajya ureba body language ivuga byinshi urebe n'abantu ikintu barimo kugira kazura bamukoresheje amabi mu gihe cya gabiro we na Patrick ntuza mu gihe mu ntambara muri 94 bamukoresha amabi yaje kumugiraho ingaruka bamuvana mari banzu byibuka bari bamuzumukwa muri peacekeeping umukuru ntuza ibyo bintu biraza biramukurikira baramwirukana yavuye mu gihe ataramaramo n'amezi atandatu cyangwa yibarakabije igihe ku gihe cyari kitaragera baramwirukana ayo makuru bamaze kubona iyo raporo so arabiza zingaruka zabyo ariko noneho hari ahantu yagendaga n'abantu yahuraga n'abavugana nabo ubu barimo kumbwira bati nyamuneka ibyo murimo kurisikinga cyane pimiranye nk'igihugu nk'Ubufaransa igihugu nk'Ubufaransa nicyo kirimo gutraininga abasirikare ba Congo kazurejo bundi uribuka ajyayo aganira nabo pimiranye nka bino bihugu biri muri Ukraine ino ni nka Greece yajyaga ejo bundi nahandi rero n'abandi bahura nabo babagira bagomba kubabwira bati murimo gukora ibiki what are you doing niwe mukuru w'ingabo naguzaje kwa ngo Kagame what did you do about it so ibyo ndimo kubwira rero bano bambaraka n'abandi bose nyakarundi we ntabyo namubwira ko wenda mugarukaho hanyuma n'abandi bose bakwiriye kurebera kuri Mutiganda Kagame yaramukoresheje ngo ajye gukora iterabwoba muri Kenya ubanza Serge nuko mbyibagirwa bagiye igiye bakoraga iterabwoba rya the last iterabwoba ryo muri Kenya bateye moro Mutiganda bamusanze ari ku hoteli abagiye kubitera bari bahari nabwo bamwirukanaga bamuvana muri ntuza ngo uzikagame uko gukora agutuma ibintu byananirana kandi ibintu biri risque akaguhana bamushyira gate kuvugo n'ubu ngubu rero bagumye bamugira ntandwe nari nziko afunze ariko nari nziko ari mukaga nkuko nza bamwita nawe ari mukaga ibyo tuzaba tubivuga ubundi none ibikorwa by'iterabwa muri Kenya ibikorwa by'iterabwa muri Kenya bihurira na Francis siwe wari umusore wari ushinzwe external si muri ntuza wari muri NISS external ya ndabyumva ariko si ibikorwa byabereye Nairobi nyine yes nabyumva ni wari ubishinzwe ariko ibikorwa by'iterabwa bya Nairobi look Kagame uko akora kandi nibyo yakoraga nibyo yakora na Uganda ubanza yarashaka no kubikora Tanzania actually hari amakuru avuga yuko yashaka no kubikora Tanzania ashaka ngo yangize tourism y'abandi ashaka ngo yangize investment abantu ntabwo bashobora kuinvestinga hano hameze nabi ashaka ngo invest yangiza aho hantu nibarangiza abantu bazi wabo uribuka bazana ikintu cy'igiteleviziyo ngo cyavuye mu Nairobi cyaje muri Uganda cyaje mu Rwanda ikigali sinzi bari giteleviziyo ki giteleviziyo kiri cya African News Link nibindi bashangu bazane bira bashangu bazana ama meeting aho kugira ngo bajye bayikorera Nairobi cyangwa n'ahandi hose bayazane he mu Rwanda so atera abandi ate akoresha ibyo terabwoba agakora agahungiye twabana akavuga ati bibihugu biri failed bimeze nabi nta kintu mushobora gukorera mwe ni muze mu investing mu Rwanda ariko investors ntago ari byo bakurikira bo bagira ibiki so there was that bamaze kumenya niko bimeze asa nkuvuga ati wabikoze nabi baramuhana kuvugwa ngugo ukurikira urebe kuva icyo gihe Mutiganda yagiye bahita bamushyira iruhande ubu ngubu nyine baendiza bamu dismissing now iyo aba dismissing ye ari discontent iyo ari kubera wenda kugira iki ariko icyo navuze nongere nsubireho iba ari igisirikare kiri professional uyu n'umukozi wa leta ntabwo bapfa kudismissing bavuga aida bavuga icyo bakwirukaniye nk'uko wabonaga igihe birukanaga ba uriya Manuel Gasana Rai cyangwa se birukana ntuza ari
governor w'amajyaruguru Gatabazi yes uribuka yuko bavuze ibyo yakoze cyangwa birukana ivote ntagushobora gupfa kwirukana umuntu wo kuri ranka nkiriya ngo udasobanuye you have a duty yo kugira ngo usobanure muri military state you have a duty muri military state you have a duty. Yeah, but this is what I'm showing. This is trying to prove to you. Unakosa bakoze birukanwe kubera impamvu Kagame adashobora kuvuga hanze. Amagereza yuzuyemo abajenerali. Harimo n'abajyamo basohoka binjira nk'abari ba Brigade Emmanuel Ndahiro. Aguma afungwa agarukwa afungwa agaruka. Iyo maze gufungwa rero mu Rwanda nta muntu ushobora kongera kwegera. Niko bimeze ntabwo ushobora kuzuzamo bariya niyo mpamvu nakubwiye niyo mpamvu navuze Didas Ndahiro ntabwo ari uko wenda mutari mubizi niyo mpamvu nakubwiye uyu Nzaramba Martin ntabwo ari uko abantu batabizi abantu tuvuga ba Tom byabagamba tukavuga nde ariko baruzuye none umva yo babakubwiye ko namutigana ngo yari muri gereza so ntabwo arashaka ngo abuzuzemo warashaka ngo aho kugira ngo bajyemo bigere bitya bize bisakuze abantu basakuze imiryango yabi igira itya ngereka mbirukane but that is worse gusikiza kirimo niki Serge iyo mpamvu navuze ngo ni cyerekana ibihe ikiza kirimo nuko nkuko ubanza ari bisamaze ubivuze na Javier akabishimangira bafite abandi aho first of all afite abo ba trainings muri abo batukaga marimo kugira ngo nabatarimo gushyira imbere ba trainings bafite imiryango abanyarwanda turashamikiranye so byose ibingibi biratangira ku exposinga Kagame akaba wiki leta zayigana nababwiye twagize mu rugero yaba yamini nuko byagenze yobote nuko byagenze atangiye gusubiranamo haza kuza kuvamo na ku yaje kuvamo yande ya Titokero na Rutwa abangaba n'abantu barabayobozi bakuru mu gisirikare ariko obota ashaka gutonesha abashya aba bakuru ashaka ngo bavanemo icyavuyemo nuko abaganda bishoboye baragira right now Museveni yabyigiyeho ntago umusirikare we n'ubuzabone nubwo nakayihureje ubundi baramuretse aragenda ariko nubwo yarafunze yarafite famu ze yarafite ibiki nubwo ari mu bibazo yarafite famu ze yarafite ibiki yajyaga no hanze akivuza until bamushyiriyeho ziriya sanctions abantu nkaba uriya uyageze guhunga hanga David Nyefuza Sejusa nawe yasubiye asubira mu bintu bye na Museveni ari kucyora kamufasha bitandukanye na Kagame abantu they are paupers ni maskini ukasanga mu generali umuntu nkakaka wabaye umukuru w'ingabo wari senior kuri Kagame mu gisirikare ariko ari abantu bose bamukunda yarigize ariko ugasanga ameze abana bari hanze b'abasirikare nibo bamufitiye imbabazi bavuga bati kuko fundi yabahate ni ibintu biteye isoni cyane reka nkwibutsa akantu gato uriya Sam Kakaburya yakoze Museveni yamwanditse mu gitabo cye cyitwa Sowing the Mustard Seed cyagiye bateraga za kabamba yaramugize umumaneko wirirwa atema ibyatsi guya ni ukuvuga ngo Sam Kaka ni umuntu ukomeye nako nashaka kukongeraho yavuye Uganda ariwe mukuru wa military police nago Museveni yari azi ko ari umunyarwanda nawe yarabaje ati na Sam se ni umunyarwanda yari umukuru wa military police kuba umukuru wa military police uri umuntu mukuru so yaravuze ati ujya vuga ko Museveni atarabizi cyangwa yigeza nkana ntabwo yari abizi hari benshi hari abantu benshi bari abanyarwanda abantu batazi abantu nka nkuriya ntuza uriya Adam Waswa wewe Adam Waswa urumva ari umunyarwanda kandi rega abantu bakuriye bari baravukiye za Uganda na hehe bari bari abantuza hari babaga za soroti naye ntabwo ashobora kumenya buri munyarwanda wese abanyarwanda abantu babonaga abari mu nkambi wibuka ari abanyarwanda hari abanyarwanda bagiye muri Uganda kera bagiye gupagasa bagumayo hari n'abagiyeyo kera bajya kugura ibyo bibanza nyine bajya gushakayo aho barunze inka bagumayo hari abahunze umwami ubwami kera muri za 18 something bagumayo
abo rero bitwara nk'abaganda kuko n'ubu ngubu hari abakiriyo bameze batyo. So ntabwo rero yaraziko we ari umunyarwanda wajya muri biriya, ariko that's another story. Now igikuru kimeze gite Serge, ni iki kirimo gutera bino bintu byose uretse pressure y'intambara ya Kongo abantu badashaka? Mugenzure murebe kuva Nyakarundi bamushyira ku mukuru wa DMI, akazi yakoze nako kugira bagenzi be akabagambanira, bose barimo kuzira Nyakarundi. Yabakazura yazize Nyakarundi kuko nujya kuvuga ati uyu nguyu yitonganyije, uyu ntashaka gukora ibi, uyu ntashaka gukora ibi, urabibona. Yaba aba baroze muganga bazize Nyakarundi, yaba bano bandi birukanye bazize Nyakarundi. Na muganga rero ariho by'agateganyo, nawe Nyakarundi araza kumuhirika. Kwai kuki mvuga ngo Nyakarundi araza kumuhirika? Nyakarundi uravuga Mubaraka muganga aho ngaho, Mubaraka muganga ni ndavuga Mubaraka muganga, nawe Nyakarundi aramuhirika, nawe ni matter of time. Nukuba afashe umwanya gusa, sinzi mama tamwise na acting nkuko bise uriya wasigaye umwanya wa Nyakarundi acting. So what is happening is Nyakarundi afite ibintu byo gucengera mu nakabarega. Mwibuka ibyo yakoze mwebwe muri Amerika, uko yaje kwanganisha u Rwanda na Amerika, ibyo Amerika irimo kumurega, ibyo FBI irimo kurega u Rwanda, raporo zayo zifite ni raporo z'ibyabaye igihe Nyakarundi yari muri taratachi. Serivisi ziko Nyakarundi yashatse kujya nakosore sinzi umuntu wabivuze kuri radio yawe, Nyakarundi bashatse kumugera muri taratachi wa Canada iramwanga kubera yuko abantu ba complainings bereka ibimenyetso bye, ariko I guess bakontaktinze na ntuza yarafite Amerika na Canada the same time. Baramwanze ariko yagumye hano ubwo bikaba bivuga ko ngo yagumye aho ngaho, ariko ndabizi bagomba kuba Biden bano ba FBI bari baramaze kubigira. Ngira raporo narayibonye by 2015 bari bazi yuko abantu barimo gutrackinga bafite aba list z'abantu nakura bizikundusha. So nahari rero mu Rwanda yagiyeyo, ibyo yakoze muri Amerika ubu nibyo arimo gukora byo gutangira nuno, ariko nuno wacagagura igisirikare yikundisha nde Kagame. So impact ye downfall y'umu dictator iva ku kintu gito cyane, buriya Nyakarundi niyo giye kuzana downfall ya Kagame. Wabonye ukuntu yagiye kubwira Ngirente kumugaragaro mu gutwi, arimo kubwira prime minister uzarebe nzamwita cyangwa na uriya karetwa, ntabwo bashobora kujya imbere kujya mu gutwi kwa baherekezaga bariya babaga ari ntuza zabo mu gutwi kwabo kumugaragaro. They never dared. Yandika gakita kakamwereza, ariko ntabwo mujya mu gutwi ngo igirutya. Ariko Nyakarundi we, that's how operating biya nuko ziko Sebuja ari buze kubona iyo video, ari buze kumwereka n'ingi wabigize Sebuja rero nibyo akunda. Now aba bantu ikirimo kugenda kiba imbere, Serge Kamanaraza akabivuga abantu bakagira ngo no kubeshya, tukaza tukabivuga abantu bakagira ngo no kubeshya. Opposition irigaya, ariko opposition ifite akazi ikora gakomeye cyane, gusa nuko nyine ibintu bya politike utamenya ikintu gito kirabihindura mukaba musubiye inyuma mwa gasubiye imbere. Ariko biriya Kagame yirata ngo bameze bate ngo bari he barakize bakora iki ngo ni computer ni biki biriya, wumvise bavuga ngo turimo kurwana intambara za computer. Intambara turimo kurwana ni intambara z'ubwenge. Ubwenge rero ntago busaba amasasu, ntago busaba imbunda. Imbunda zica abantu kandi turashaka gutabara abantu. Amasasu arica aranahenda, nta nayo tunakora mu gihugu cyacu aza nka last resort. Ubu ngubu hari ubundi buryo bwiza bw'abantu bakoresha, nk'uko abonye nk'uko murimo kubona abanyikongomani babikoze
abakongomani bakoresheje ubwenge hari abantu babaseka ngo East Africa bazanye yaragize East Africa ari ikintu yakoze gikomeye cyane bazakimenya hanyuma imaze gusubira inyuma ariko ari ikintu yakoze cyane cyahaye Congo ku buildinga ntuze no guha room yo kugira ngo ikore diplomasi itari igabanya na pressure yari ihari diplomasi ya Congo irarusha divisions ebyiri z'u Rwanda n'ubu Kagame arasugumbwa kugira ngo ajye gutera Goma ariko byamunaniye hence impamvu no kubona abasirikare no kuvuga ngo no ntago turi bugeye cyangwa niba najyayo arabona barimo kugenda biguru ntege atereka amakuru rero nzane abangaba nyine bari kugira bagenda biguru ntege nyakarunda akaba yabagiyemo akaba yagiye gutwara raporo kwa Kagame Kagame nibyo ubona biri abayakoze niyo mpamvu wabonye yakoze inama ya military council agatumira na ba Patrick Nyamvumba agatumira na ba Kayonga kandi ubundi bahora kundi bahora kuki bahora ku kuri za babyitirira minyururu ariko kugasonga bugari bari kuri tag bari kuri tag now wibuke baba garagaje muri iri ya military council kandi yabikoze nkana kugira ngo bagaragare wibushaka kuri foto ya military council bari muri military council uzarebe aho nyakarundi yari icaye kandi megegeno yari icaye nyuma arimo kurebuza abandi bose ngenewe bwende mujye mureba body language mure na setting choreography y'ibintu kubimeze it will give you bizabaha messages hanyuma ikindi mwibuke babazanye n'igihe cya Gatsinzi nibwo bavugaga ngo yasaga nabi Serge igihe bavugaga ngo bamuzanye ryari bamuzanye Gatsinzi bamuhamba batumiye bari aba general bose bari abasirikare bose bari kugatebe muri baze bamuhamba Kagame yashaka kubereka ati nubwo muri aho ngaho nubwo muri kuri tagana cy'aba controlling now so iyo leta rero igitugu igiye kurangira this what happens everything buri kantu cyose bitangira kwirwanaho nibyo bavuga ngo it collapses it crumbles on its own weight weight yayo ni iyi weight yayo ni leta yarishingiye ku macabiranya nk'iy'abantu nk'abanyakarundi ubunyakarundi yaje we yabyenyegeje yageze mu gisirikare gishwanyije basubanje gushwanya abaturage bashwanya baki umbwire hagira umuntu uza ambwira ngo igisirikare kiri divided ngo gishobora gukora ntago gishobora ngo wakore iki ntabwo gishobora gukora igisirikare kitari hape nubwo akora iki morale mu gisirikare nicyo kintu gikuru cyane uribuka bazana Mbaraka Serge baje bavuga ngo aze kuzana morale mu gisirikare ubusaza ayikora wenyine so mvuze byinshi rero ariko igikuru nuko abantu bagomba tugomba twebwe turi muri opposition nge ndishimira bino byabaye ariko ni ikimenyetso cya leta yakoreshaga icyo gisirikare gukandamiza abaturage ubu ngubu duhateho tugume tubwira bari abasirikare n'abandi bariho bose tubabwire mw'abasirikare mwe muri abana b'abanyarwanda ejo namwe muzirukana nk'uko birukanye Aloyizi Muganga nk'uko birukanye Mutiganda n'akazi yakoreye Kagame aramudisimisinze umva abantu wumvise comment cyangwa urareba comment zawe unafite ngo ari umuntu mubi cyane niwe wabivuze ngo yakoze ibintu bibi cyane muri Sadak yarazi ko simpamye ko yarazi ko bamwirukana batya with disgrace so abasirikare bagomba kanka bakabireba bakamenya ngo hari choice bafite choice yo gukorera abaturage kuko abaturage bo ntago bazashyira ntago bazahava ariko Kagame wazagenda icyo ni cya mbere ikindi iyo ukoreye abaturage baragushima ntago bashobora kwirukana nk'imbwa nkuko Kagame birukana nk'imbwa abaturage ntabwo bashobora kwemera yuko umusirikare ubakorera neza yafungwa nk'uko Kagame umukore neza ariko yakonga akagufunga bakabaye barebera ku byo yakoze ibingira bakarebera ku byo yakoze ba General Kayumba bakarebera ku byo yakoze batumbye abagambo bamurinze bakarebera ku byo bakoreza ibiki none barebe kuri ibingi biturimo kureba pimiranya abasirikare 244
igihugu kiri mu ntambara cyitegura intambara yo kujya gutera Congo. Pimiranye rero uteranye abangabo uteranye n'abana bamaze gupfira muri Congo n'ibikoresho bamaze gupfirwa muri Congo, umbwire yuko basirikare koko bashobora kwemera, kuki batavuga bati iyi ntambara ntabwo tuyishobora, let's not do it, nkuko basirikare bamine bayikoze. Ntabwo twongera gufata ku muturage nkuko nkubwira abasirikare bamine bavuze bati ntabwo dufata abaturage kuko ibintu byahindutse. Amini wewe ushaka genda ubifatire wowe ubwawe, babwire Kagame amanuka aze yifatira abaturage, abari gusengera bariya abaturage. After all arabakoresha yarangiza ibintu bikaba ibye. Muri iki kinyejana cya 21 turimo 21st century, ukemera uri umujenerali wigishwa mu mashuri muri Amerika, wigishwa muri UK, wigishwa Sandhurst, wigishwa he, warangiza ukabisigaho ubyigiye ukajya kugira ubwo urumva ari umuntu ushobora kukuforgivinga. So basirikare b'u Rwanda, it is time, ni igihe mugomba gucyuzinga mukabarwa nk'abasirikare kuko bari trained, bari worth izo ranks mwambaye, bari works kuvuga ngo no Kagame turanze. Ni mwanga mwese cyangwa mukanga muri enough, ntacyo Kagame azabakora. Dushimire rero ngo abanze akaba yabirukanye. Serge urakoze cyane. Ani Abdul Karim urakoze ku gitekerezo cyawe. Niza avioni ni bisamaza ya nige nashaka kugira ngo nongere gato. Yes, fata narabyibagira. Fata kandi nongere kubere ko twajya kugingo isoza. Ya comrade ari abivuze neza cyane, ariko mu kintu cyo kwirukana abasirikare kaga burya nabyo arabikora mu mibare, n'ubone nkuko asanzwe akora ibintu byose mu mibare ye. Muri aba basirikare benshi arimo agenda yirukana, buriya ge nanavuga ngo ahubwo abishoboye nakomeze bose abirukane. Kagirimana ariko nibambabare cyane, umvugiye ibintu byiza cyane rwose. Nibyo ndimo kuvuga nanjye Sergio, turavuga kimwe, nibanga birukane hanyuma then that's it. Yes, abirukane kubera ko ubu ngubu ari ngira ngo ni nka strategy yindi yafashe yo kugira ngo abahembwa menshi abirukane, noneho aya channelinge muri ba bandi bo hasi bato aribo yizera ko bazakomeza kumurinda. Ariko ikibazo kirimo aho ngaho ni ikintu ngiye navuga ko aba bose yahaye imyanya cyane cyane nanjye ndongera muryawe nunga muryawe ejo nabyo narabivuze kuri Mubaraka. Mubaraka ntabwo nubwo yavuze ya ntuza iriya ya Congo ko bayogoga bagira bati, ntabwo arajya kuri lisi yaho bamushyira kuri bamushyira kuri manda dare. Ntabwo kandi nanavuga ko wenda mu basirikare bahari nubwo n'abandi bose atari kuvuga ngo bafite imiryango barayifite, ariko Mubaraka afite umuryango pe, afite umuryango, afite abana, afite n'abuzukuru rwose, amushobora ko amaze kugera n'abuzukuru. Niba rero ugeze muri iyo arafite abuzukuru, niba umaze kugera kuri iyo level yo kuba umu grandpa, abo buzukuru, abo bana bose ufite, no kuvuga ngo they are just looking up to you mu byo ukora, kandi n'ejo hazaza habo naho ha depending ku bikorwa byawe nkawe uri muri urwo rwego. Byakabaye ikintu kirinuza icyitegererezo gikomeye cyane kuri Mubaraka, kugira ngo arebe kuri aba bandi uwonzi udashobora kuba yagira uwo mutima wamukomojeho ni Nyakarundi na Sumbiriki. Abo bantu babiri ndabavuga bombi, igihe abo babiri Sumbiriki na Nyakarundi
umutima sinzi niwe wabatera mu rushinge ariko Mbaraka afite aho ashobora kuba yatekereza agashyira ubwenge ku gihe kubera ko iyo aba bose abadikitateri bageze igihe cyo kuva mu nzira babona ko ibintu byabakomeranye batangira gushaka abo bumva basiga bashyira mu kizenga cy'amaraso abo bagashaka kubera ko ubu arascreeninga areba abashobora kuba bakimwumvira kandi bakora byayo nka rukamba bakirwa ibyo Mbaraka akwiriye kuba yabi dictating akavuga ati no niba aba bose baba generali bagenzi banjye tunganya amaraka cyangwa se banandusha seniority bageraho babakorera nk'ibi ngibi kuki arije wasigaramo nkajya kwijandika muri ibyo bintu kubera ko nyuma y'ibi byose bwana ari abo tuzi bagejweho biriya bikorwa byose byo twaje turwanya ariko tutazi ko duhetse impyisi ya ndirimbo kakantu ntibajya bagashyiraho Steven ntajya akadushyiraho agize neza yaza kugashyiraho dusoje by the way abo bose ntabwo bari bazi ko bahetse impyisi ariko abakoze ari amarorerwa kandi nayo yabaye triggered na action mbi ya kaga abo bose bahuye n'ibibazo bikomeye cyane rero iki nicyo gihe bagombye gukanguka bose ku musirikare wese uri mu kazi uri muri operasiyo yose bamuhe ari yose ibi binakwiriye kubitekerezaho cyane byaba na ngombwa agatekereza niba ashaka kwenda ingapu nk'abandi cyangwa se akwiriye kureba ubuzima bwe n'umuryango we nyuma ya kaga keretse ubuzima niba wumva ko buzahagarara nka biriya bya kibwetere wabona ubugande ariko ntabwo bazi niba nawe yarajyanye nabo yishe ariko bumva bashaka kugira ngo bazende ingapu nka Hitler wenda nabo bajyane nawe babikora ariko niba bumva bashaka ko batekereza ko bafite imiryango ibi ni ibintu byo kugeraho babi completely babivamo bakabyanga noneho bose akabashyira ku minyururu akabashyira kuri izo GPS ze akaba monitoring yashaka akabirukana nk'uko yirukana n'abandi kubera ko ntashobora kubica bose ngo abarangize bwana serivisi no abasirikare burya hari aho bagera bakanga ibintu ku buryo ntashobora kubica bose ngo abishobore ahubwo bigeraho ubwe ageraho akabita kiruka avuga ati nta gisigaye ariko ibyo genda abwira abangaba arimo ashyiramo kubera ko nta bandi afite basigaye kwenda agenda atoragura ariko the right hand yari afite abenshi almost benshi rwose bararangiye completely nako nashaka kongeraho kuri ibyo bya brother ari yaravuze urakoze cyane Xavier niko bimeze nguwo rero muganga na Kazura benshi bati amatiku ya Kazura rwose nakiri ubutumwa bwinshi kuri telefone uyu muri iki gitondo cyangwa mu ijoro ryarayishize amatiku ya Nyakarundi yagiye agarukaho rwose bati Nyakarundi arimo akaboko ka Nyakarundi amatiko arimo hari ibindi bitekerezo twakiriye kamande kureba ibitekerezo twakiriye ku ijoro ryashize kuko hari abantu batwandikiye cyane cyane mbere yuko nza kuri Bisamaza mu kanya twari tuvuze kuri ministre Murizamunda Juvenal twari tuvuze abantu banyandikiye benshi kuko twari twanabivuze numurescape watingitingi urumva rero nawe ni umurescape watingitingi uyu yagize ati hello Murasira Robert nibyo yari afite licence a mathematique y'iruhande mbere yo kujya mu gisirikare SM ariko kuvuga ko Juvenal Marizamunda sinzi uko nabisomye mbere nta n'icya kabiri yagira cya Murasira ni ukutamenya uwo Marizamunda ari we ndakeka byaturutse kuri commentaire ya Jove wa Mungu yanditse twanasomye
aravuga uyu ati uyu mutipe nubwo atize muri université mbere yo kujya mu gisirikare ndakumenyesha ko niba torture bamukuriye torture yakoreye icwa rubozo kugo kurwe rwo hejuru ari mu ba X-Files nawo muri Zaire X-Files bajyanwe Kigali ku ngufu from Gabon nimwe twavugaga yuko yaturutse muri Gabon ya ndege azanya abantu ibakuyeyo twari kumwe itingitingi ndakumenyesha ko ubundi yari umuhanga mu bahanga uzabaze aho yize hose kuva na mbere muri primaire kurinda arangiza SM type yabaga wa mbere no muri za stage militaire yakoze mu mahanga ari officier yabaga wa mbere muri make mwamuharabitse birambabaza niyo mpamvu dukoze droit de réponse kuko wabinyandikiye mbese nasabaga kujya muvuga ibyo muzi neza kuruye nibyo kandi turabikoze kuko tubwira ko muziranye ariko twasomaga commentaire twandikiwe ntabwo twamubwa mu mutuzi twasomye ibyo abantu batwandikira kandi n'umuntu abyandikaga yavugaga kwa muzi ubwo rero Jove wa Mungu urumva uwo babanye tingitingi arabishimangira kandi avuga ko ari umuntu azi neza ko ari umuhanga usibye ko atagize amahirwe yo kwiga amashuri ahambaye bisamaza Jean Paul iyo komatoro yibuka nagira ngo tubaze tuyisome mbere yuko nakubaza niba hari cyongera kuri ngingo ya mbere yuko twareba ku ngingo isoza mu byukuri nta kintu kinini numva nakongeraho ndumva tubivuze bihagije naho kubijyanye n'amakomantere abantu bandika ibitekerezo kandi aya maradi icabereyeho n'ukugorora kugira ngo ibintu byumvikane neza kandi urakoze kuba ubigoretse ngira ngo no wanditse iyo komantere aranyuzwe kandi na Java nawe azajye agenzura mu byukuri ukuntu yandika ibintu bye murakoze rero ndumva twajya ku ngingo ya kabiri ingingo ya kabiri tunasoza ni ibya Congo ntabwo turi butinde no kugira ngo kuri Congo tujye tubabdating uko ibintu bihagaze cyangwa uko bemeze uyu munsi mwabibonye ko ambasade ya Espagne nayo yasabye leta y'u Rwanda guhagarika gutera inkunga umutwe wa 23 ariko aba ambasade nabo bafite diplomasi ikomeye ngo barasaba ko u Rwanda rusesa immédiatement son appui aux M23 kandi batazi ko barabizi byensire M23 niyo RDF reka tubihuze n'iyi nyandiko ejo twabikomoje twihuta ANR yongeye kugaragaza ko uyu mujyanama Vitali Kamere akorana na leta y'u Rwanda amajwi ye muri conference de presse bavuze ko bayafite bavuze ko bafite ibimenyetso simusiga kubavugana na Kabarebe akavugana na Baruki babigarutseho reka twumve iyi audio muri auditora uko babisobanuye mbere yuko dukomeza tuganira kuri ingingo le lieutenant colonel Patrick Alonda il est au service de renseignement militaire monsieur Salomon Idi Kalonda Dela était pris en charge depuis longtemps par le service du renseignement le 30 mai 2023 à 11h32 minutes alors qu'il voulait se rendre à Lubumbashi dans la province d'Yokatanga, par vol non régulier, il a été arrêté par les services le 20 mai. Lors de la manifestation de l'opposition, M. Salomon Idi Kalonda Dela était porteur d'une arme à feu. Cet effet militaire était tombé en pleine échauffourée avec les éléments de la police qui l'ont rapidement ramassé et saisi. Il s'agit d'un pistolet 9 mm. Numéro CDPN 33 30 46 46. Monsieur Salomon Idi Kalonda Dela s'est permis de se faire sécuriser sans autorisation par des éléments des forces armées de la République démocratique du Congo qui sont armés, dont un major est cité parmi les personnes qui les sécurisaient. Ces derniers étaient dans les démarches également d'acquérir des armes de guerre au profit de M. Salomon Idi Kalonda Dela. Selon les informations recueillies de ce téléphone, il démontre que M. Salomon Idi Kalonda Dela était en contact permanent
effectués avec les officiels du mouvement terroriste M23-RDF, mais également avec les officiels rwandais. D'après ces informations, l'un des objectifs était de renverser le régime en place en République démocratique du Congo par tous les moyens. Toujours selon les informations recueillies de ce téléphone, M. Salomon Idika Londadela a aussi établi des contacts directs avec le major Ngezi Fred, assistant de M. Sultan Makenga, qui est le chef de la branche armée du mouvement terroriste M23-RDF. Il avait des contacts directs également avec M. Runiga Jean-Marie, qui est le chef de la branche politique du M23-RDF, avec les généraux du RDF, en l'occurrence le général Karuterwa Patrick, le général Ruki, le général Alex et M. Karega Vincent, ancien ambassadeur du Rwanda en République démocratique du Congo, afin d'encourager la guerre menée par le M23-RDF pour obtenir des négociations politiques et faire tomber le vote de la loi dite Tchani. Tout ce que nous disons ici est confirmé par un cadre repenti du M23-RDF en détention ici à Kinshasa, qui réclame même la confrontation avec l'accusé. Enfin, nous continuons avec des investigations avant d'entrevoir la possibilité de mettre M. Salomon Idika Londa à la disposition de son juge naturel. Adita huka muramwumva ari bya Salomon umujyanama wa Vitali Kamere afi Moïse Katumbi chakona ndavuze Vitali Kamere ni umujyanama wa Moïse Katumbi ibye murabyumva contact afitanye n'abantu bo mu Rwanda bavuzemo Ruki bavuzemo Karuretwa bavuzemo Alex Kagame je pense bavuzemo Kabarebe na warimo nabandi kandi gihamya ravuga ko ba bantu mwibuka bafashwe mwibuka hari groupe y'abantu batweretse hano bafatwe Kinshasa nibo barimo gutanga imakuru telefone yafatanywe zirabigaragaza ko babisobanura ikindi nanone izo ntwaro mission ukuramvise ubutegetsi bwa Kinshasa ni byinshi cyane byavuzwe kuri ingingo ariko twa tubimenyereye kubivuga abo kwa muri M23 bakoranaga nabo abo kwa Sultan Makenga byo birumvikana baganiraga nabo mwabyiyumviye reka nguhere uzavio urabona leta y'u Rwanda ikoresha uburyo ishaka kudestabiliza Congo mu buryo cyangwa umwe wundi ariko gukura ubutegetsi bw'Kinshasa ni priorite nk'uko bitangwaho ubuhamya ibisaromo yafatiwe mu cyuho kandi n'abandi bafungiye areba barabimushinja telefone ngendanwa irabigaragaza mu butumwa bahererekanya urabona yuko Kagame priorite ni ukuvanaho ubutegetsi bwa Faci ntabwo ari ukuvuga ngo M23 ujya mu biganiro ahubwo ni ukuramverisa pouvoir ya Faci beto nk'uko byumvikana ibishinjwa Salomon nk'uko wabyumvise ijambo ryanjye kuri ingingo Zavion urakoze bwana Serge ega twagiye nagiye mbivugaho cyane kenshi mu biganiro byinshi byatambutse ahangaha kuri radio Kaga ntabwo ajya ava kwizima na rimwe ni ukuvuga ngo iyo atangiye ikintu cyangwa se ashatse gukora ikintu kugira ngo ukimuvaneho ukimukureho keretse rwose ni nka yanjye so bavuga ngo nyirayo yapfuye rero muri ibi bintu byose bya Congo yishyizemo urumva umushinga wa Congo yawupanze mu buryo bwinshi cyane kandi butandukanye apanga kwinjizamo amavunja nk'uko tuyita arabikora kuva kuri bariya bose ba cyagiye cya ya noza ya mbere ya bankunda ugakomeza ukagira no kuri za M23 ya mbere nizakurikiyeho no kugera kuri iyi ngiyi kuri iyi nayo ni uwo mukino arimo yararimo ariko bimufasha iki rero ibyo byose we abagamije kugira ngo akomeze akontorore Congo anayiteroriza mu buryo Congo yose ipfa completely
kuburyo nta mu prezida ushobora ushobora kubaho yaba nka Kabila uri ya junior wabaho adafite icyo icyo yakora akavuga ati nagende yijyanire nanjye ndeke hano nibereho ariko ampa amahoro nawe muhaye amahoro ariko uramutse umuntu ukundi igihugu nka nkafaki uyu nguyu nta gushobora kwemera ngo birebere nka biriya bintu rero abangaba bose ahubwo nta ahubwo hari hari nabandi benshi cyane bataranafatwa ariko kuri iyi strategy ya Faki akoresha yakoresheje kugeraho ageze kagahanga kaga uwo muti avuga ijambo ugifite ijambo reba abajyanama bose bafaki bose bari mu butabera bose bararegwa kugambanira institution kugambanira president kandi bose bagaragaza ibimenyetso byuko bari bakoreshwa leta y'u Rwanda so, urumva rero ntabwo wamenya uwo kwiza no kutizerwa kuko n'utakeka ubusanga leta y'u Rwanda imukoresha izo mbaraga ziraturuka he nibyo twavuga kwa gatanu mu Rwanda bari aba dema y'ibigamba bati faca zaraswa none tukabona amatelefone y'abantu bavuga ko ubutumwa nk'ubwo buri mu matelefone yabo bwo kuramvera ubutegetsi no kwica ikompuri buri abya birimo izo mbaraga hano zituruka ni abantu babibaza gana za vyo uzaho zituruka ni kuri ne ku mafaranga burya satani akorera mu mafaranga nubwo tuyashaka bwose ariko satani akorera ku mafaranga rero iyo bigeze kuri kaga abanyarwanda nta nicyo bimubwiye ni y'u Rwanda rwaparuka abantu bagapfa bakashira bagasigara bariho kubw'Imana amafaranga akayakoresha mu bye ashaka kuyakoreshamo ayakoresha muri biriya bya bariya abanyekongo bamenyereye ibintu bya corruption abanyekongo bamenyereye upfa kumubwira ko uri bumuha amafaranga icyo wamukoresha cyose yagikora Sumbirigi iyo ni sisteme yinji estaramo abagomba kugera aho bagera hose muri iyo faze muri ziriya faze navuze za mbere abo bose rero nibo kagakoresha mu kugera kuwo bashaka kugeraho bakamwizeza ibitangaza akabakorera icyo bashaka reka duhere ariko twagiye duhera kuri mwanga ye buri ya musaza yarambabaje cyane by the way mu byukuri ntabwo wambwira ko uri ya musaza wari ufite urwego yaragezeho rugaragara umwanya wo kuba uri muri sena ya Kongo ukagera no ku rwego yaragezeho ariko kubera kaga burya umuntu wese witwa ko afite uko ahagaze ari umunyarwanda kaga agomba gushaka uburyo yakubita hasi ibyo twaje ufite wese amaraso y'umunyarwanda akaba ari ahantu ari hose mu biyaga bigaraho ngaho upfa kuba none se mwana cyuki yari afite umwanya nkuri ukomeye cyane akagira biriya zironde by'amabuye ariko kaga kugira ngo wenda ntago bizi nakwibutsa nawe wenda nabandi ko zira nambara za 2009 za CNDP 23 za mbere yarazirwanyaga ari ku rwande rwa leta iyo ngingo tuzayiganiraho ejo mu kiganiro cy'ejo iri kuri gahunda rwose tuzabigarukaho yes urumva rero ugiye kureba ugahera kuri mwangacucu abandi bose rwose wasanga rwose ari nta kintu wabavugaho kuba bakorana na kaga bafite izo contacts bavugana nawe n'amatelefoni baka ibyo byose ni ibintu bikwereka ko kaga yinjiye Kongo arayicengera mbese birenze n'amavunja ariko noneho burya hari ikintu nababwiye ko umuntu ufite ingeso cyangwa se karakteri nk'iza kaga ntabwo amenya ko ibintu byahindutse ubu ngubu hari ibintu byahindukiye kuri kaga ariko adashobora gusobanukirwa ibintu byahindutse ni ibihe niba abo wari ubereye umukomisiyoneri baza bacyuwawe
kubera ariyo nka gateway bakoreshaga kugira ngo ubageze kuri biriya warabijeje bikaba byahindutse noneho gateway yagiye ahandi byagombye kuba ari a wake up call cyangwa se a signal yo kubwira ngo ibintu byahindutse na noneho hindura undi muvuno ubureho uburyo wabana n'uwo muntu yibuze ukomeze ndetse ukomeze mu systeme mubana neza ariko we ntabwo ahinduka akomeza kuri bya bindi byambera kumva ko agomba gukora ibishoboka byose ubu naneho ibyo byose yakora byose reka tubare ko yishe ibyo bavuga ngo no kwica ese bwana Serge waruzi ko ubu nonanga kubera ko faci bizwi ko umuntu wa mwinshi uwo ari wese ni kaga uzi ko aramusagiye agasitara gapfa byabarwa kuri kaga nabi so ni ibintu kaga mu mutwe wa mugani wa brother ari ati biriya bintu by'ubudahangarwa akoresha yitwaza kugira ngo akore ari amarurerwa ati abanyarwanda bakwiye kumwambara igihe kirageze it's time ko kaga n'abasirikare bamuriho n'abaturage twese dukwiriye kuvuga ngo iti ndafu byibuze igihugu gikeneye guhumeka kubera ko ntabwo wabona akarere kose u Rwanda ku isi yose u Rwanda amaradiyo yose u Rwanda abanyarwandakazi iti too much ntabwo abantu bakwiriye kuba waba baruharwa kubera kaga twagushimira igihe rwose imyaka 30 it's enough wakoze ibyo wakoze in fact u Rwanda nyuma ya kaga dukwiriye kugira uburyo abanyarwanda bamenya ko kuyobora ari ukuyobora nk'uko n'ahandi biba uwayobora nabi ariko ukagira igihe ukamufunzira kugira ngo byibuze u Rwanda rugire uburyo bw'ihererekanya bubasha ariko bishobore kushyira u Rwanda atari ibingibi u Rwanda rugezeho n'abamatari aho ngaho bana Savio hari ikiganiro dufitanye wa mugani wawe ikiganiro wanyemereye kuzambwira uti Kagame tuzamushimira Kagame akwiye kujya muri ICC ibyo gushimirwa ubwo bizazana urubanza n'impozamana tuzamusaba abite nuko imyaka 30 n'imiborogo akarere arakavumbatanyije arica abantu mu Rwanda Burundi muri Uganda Kenya Tanzania hari umuvandimwe wawe uzanye n'ikirangambwira akomeza kuri biriya ari yaratubwiye ati Francis inayirobi yarariyo yes hari umuntu abishimangiye muri commentary yagiye twandikira nga murazibona hari ubutumwa twakira kuri WhatsApp ubutambuka ari hansi babishimangira iyo myaka 30 tumaze ntongeye uhindiye intambara n'iki zitararangira anyarwanda bafite ibisebe imitima yabo iratonekaye dufitanye urubanza na Kagame rwose ariko ubwo je nawe dufite icyo kiganu uzansobanurira ukuntu twamushimira umunota umwe ibyo bintu bwana Serge ndabitegereje ntegereje ko icyo kiganiro kizaba tukakiganiraho ariko uyu munsi ntabwo twabishobora nagira ngo nkubwire ko niba hari umuntu wakoze amarorerwa nawe akwiriye kuba ari aho ngaho wenda kaga nawe tuvuze ko yajya ni Bush wahanga reka twiyo kugira bya Amerika iyo ni diplomasi turenze reka tubireke mbere ko tujya kwa Bisamaza Jean Paul reka twumve iyo audio ya Vice Premier Ministre Christophe Rutundura yagarutse ejo quelques semaines à Windhoek de déployer un contingent dans le cadre de la force régionale SADC pour soutenir la RDC et la CIRG elle aussi a approuvé l'idée, la décision prise par l'Union africaine d'organiser le sommet de coordination à Luanda et nous avons fixé ce pour le 23. Et d'ailleurs, c'est votre dernière question, la quadripartite. Pour quelles raisons ? Ne faisons pas de théorie. Maintenant, là, vous avez les troupes de l'EAC, OK ? Avec les Kenyans, avec le Burundais, avec les Ougandais. Ça existe, ça je n'invente pas. Vous avez les troupes de la MONUSCO, n'est-ce pas? Vous avez nos propres forces nationales. Et bientôt, vous aurez la SADC. Ça c'est sur le plan militaire.
sur le plan politique et diplomatique, vous avez toutes ces communautés, vous avez l'Union africaine, vous avez les Nations unies. Attendez un peu. Vous de cuisiner la sauce. Surtout si on ne sait pas qui fait quoi et qui ne fait pas quoi. Nous sommes à l'approche des élections. Tout cela doit être clarifié. Alors, c'est pour cela que déjà l'année passée, en septembre, lorsque nous étions à la session de l'Assemblée générale des Nations unies, il y a eu une réunion en marge de la session qui réunissait Monsieur Jean-Pierre Lacroix, qui est ici d'ailleurs, avec le secrétaire exécutif de la SADC et le ministre des Affaires de la SADC, dont moi-même au nom du chef de l'État. Nous avons posé le problème de la coordination. À Addis Abeba, on en a parlé aussi. Et même à Windhoek, on en a parlé. Voilà, l'occasion nous sera offerte de finalement situer chacun là où il est. Les Nations Unies vont faire quoi? Le tout, j'insiste, et je voudrais que tout le monde comprenne ça au niveau de la communauté internationale et nationale, le tout, évidemment, dans le respect des règles de la souveraineté de la RDC, qui a le dernier mot? Qui a le dernier mot? Et selon ce que nous voulons faire, selon, si vous voulez, l'idée, la nécessité pour nous d'être la première force dans notre pays. Parce que c'est nous qui devons défendre notre pays. C'est très clair. Qu'on comprenne, on ne sous-traite pas. Parce que nous entendons à gauche, à droite, les gens qui parlent de la sous-traitance ou de l'externalisation de la défense du pays. Non, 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 c'est pas comme ça. C'est une. On a créé Primera RDC, Primera Gold RDC, qui est de droit congolais, mais c'est une JV, une joint venture signée avec une entreprise émiratie. Et donc ça, ça a été fait exprès pour contrer la contrebande, l'or du sang qui passait au Rwanda. Et pour ce qui est de sûr qu'on siphonne l'or qui allait au Rwanda en fraude, et on touche quand même une fiscalité et on récupère en dividende puisque nous sommes actionnaires. Il n'y a pas meilleur deal, et ça, ce n'est qu'une première étape. Après, il y a la transformation, aussi bien sur l'or que sur le coltan et le reste. Nous sommes, il y a une partie minière, il y a une partie industrielle. Et donc, c'est le plus beau, de mon point de vue, c'est l'un des plus beaux contrats qu'on a pu signer ces deux dernières années. Mais une stratégie aussi pour contrôler la traçabilité de minerais, exact. Comme quoi diplomatie rime avec mine, avec finance, etc. Exact. Mais on va... Ce que vous dites, monsieur le ministre, est tellement vrai que je profite de cette question, de la réponse de mon collègue, pour dire que lorsque nous avons présenté le programme du gouvernement à l'Assemblée en matière de coopération et lorsqu'on a organisé la conférence diplomatique, n'oubliez pas, nous avions entre autres objectif d'attirer les partenaires extérieurs, les pays qui veulent acheter Congo en termes de matières premières, de ressources naturelles, de venir directement traiter avec le pays au lieu de passer par des fraudeurs, de passer par des gens qui paient notre pays, et ceux qui achètent, en droit, on les appelle des resellers, parce que des produits tirés du Congo de manière frauduleuse, vous comprenez. Et c'est dans ce sens-là, parce que j'ai eu je m'occupe en même temps de la coopération bilatérale et multilatérale, lorsque nous avons commencé le contact avec les Émirats Arabes Unis. Nous avons fait prévaloir cet élément, comme en Chine, lorsque nous sommes partis avec le président, nous avons dit aux Chinois, pourquoi passez-vous par, des sentiers qui côtoient la criminalité économique? Nous sommes ouverts, venez, on travaille avec vous, traitez directement avec nous, c'est ce qu'ils ont fait à travers ce contrat-là. Au lieu que ça passe ailleurs, venez chez nous, transformez, donnez de la valeur ajoutée, on discute. Gagnant-gagnant, si vous avez c'est Nicolas Kazadi, on en discute. Donc, on est en train vraiment de lutter en même temps contre le pillage de nos ressources. Ah, Namakambo, Oitali, Pasoda, Woutina, Bambo, Kamoussou, basé par Nabiso. Nazare Koulimola, qui français était, Yaribosu Togozala, na de réunion Moroto Sala le 23 na Sanzaou ya juin
na Luanda, wanto gozala, bato bauti Addis Abeba, Union africaine, bato bauti côté à Libreville, dans le Baboué, parce que communauté des États de l'Afrique centrale, bazarana siège à Bangoukouna. Ya solo wa bande kuna biso mingi ba luka lingala te na kati audio wana kwa twinje mbiringa kwa tsije kuvuka la biso ingana naryo ujyo nyumva ndivuga cyangwa nawo maze kuryiga anyway ikatugaruka anga kuri ingingo cyangwa tuyisoze Christopher Rutundura arabisobanuye cyane 23 z'ukwezi tarikima kugera gatatu bazasubira i Rwanda murangura nanone bongere guterana izi nama zimaze kuba nyinshi wa mugani ntuzi icyo zizatuzanira mu miryango itandukanye ariko Kongo ikomeza avuga ko ari ya diplomasi yakinnye ari ya diplomasi itumye igeza ngaha ko bajenye Kagame ahantu hose bakomanze imiryango mu miryango itandukanye twavuga Sadeke barabishima ko rwose bakoze ishoboka vuga Sadeke kavuga ICGLR twavuga ku gatanu bakavuga African Union bakavuga European Union America n'andi wose Kongo igaruka ivuga rwose ko yakoze ibishoboka izi nama umusaro wazo nuyavuga ko uzagaragara kandi bakomeje gutanga abagabo ariko tugaruka kuri iki kintu kirebana n'ubugambanyi bwa Kongo ngo twari twagikomojeho urabona yuko Kongo irarwana intambara ebyiri irarwana iyo front ya diplomacy ikarwana na flow ya gisirikare amakuru twakira kano kanya ababa dukurikiye mu Rwanda hariya muri za Rubavu bati Bwana Ndayize turabona amamodoka menshi y'abasirikare batambuka andi aragana ku kigo cya kubiro bya polisi umunyarwanda ntaryamo ngo tekana bavuga ati intambara igiye kuba semaza umunyarwanda yatekana te abona ibituvuga abona ibikorwa yumva hakurya y'umupaka ibihavugirwa ari ibikorwa hino y'umupaka yumva madiskura akorerwa hariya mu Rwanda gerageza ufate umunota umwe cyangwa ibiri utubwire icyo utekereza kuri ingingo icyo ntekereza kuri iyo ngingo bwana Sejo urakoze ndumva harimo amajwi avugiramo simbizi ariko ndakumva ya uyu reka nsubire ku kiriya cyo kwivanga mu butegetsi bwite bw'ibindi bihugu nta muntu utazi ko Kagame mu byukuri ari umuntu naturellement d'espionnage umuntu w'umunetsi mu buryo bwa kamereye muri buka cyagiye yavugaga imbere y'abaturage kirinda ahantu yari ari avuga ku bya Rutagungira igihe yatubeshaga kuri nyina n'ibiki yatanze amasomo menshi avuga uburyo baneka ndetse arimo avuga ati twabaye turi abanetsi ati ntabwo ari buriya twagakoresheje mwiherero w'abayobozi yaya ni mu mwiherero w'abayobozi uyu mugabo yarakomeje murabyibuka mu gihe yatumaga abantu be gukora mu masosiyete nka MTN ari abagore birukanye muri Uganda impamvu mvuze ibi ngibi ni ukuvuga ngo ntabwo umuco wa Kagame wo kuneka ibindi bihugu nk'uko yinjira mu ngo z'abanyarwanda mbese ni umuntu ushaka kwinjira no mu butegetsi bwite bw'ibindi bihugu kubera ko murabyibuka no muri Kongo bafatiye abatasi n'ubu ngubu rero ntabwo byaba bitangaje kubakoresha abangaba ba Moise Katumbi nta gitangaza kirimo uretse n'ibyo Serge ari ibiparu bijya bitambuka hano ku mihanda ngira ngo warabyumvise n'abandi barabyumvise bivuga ko cyagiye abaperezida baza mu Rwanda ngo baje gusura u Rwanda baza ngo bazi ngo mu Rwanda ngo ari inkumi nziza buri mu perezida bakamupangira nk'inkumi nk'ebyiri cyangwa eshatu ariko ngo bakamutega kamera numva se ntagihamya mfite bavuga ko ngo abaperezida basigaye batinya kujya mu Rwanda kubera ko Kagame abikoresha kubahata gushyigikira imishinga ye mirisha nibanga ngo azabe expose ibyo byose izo data arazifite ngo muri arishive ze niko numva bavuga ntabwo bitangaje rero Kagame kubakora ibi ngibi ariko njyewe umwanya urarenze igihe cyaramurenganye naho ubundi dusubiye ku kibazo cy'umutekano w'abanyarwanda babona izo modoka zigenda umunyarwanda amaze kuba nyigitere gaseje ibyo byose hanyuma se nibwo babibonye nibwo bumvise
yewe na gahora gahande numa nta nikintu kinini mu byukuri nana byongeraho naho umunyarwanda sa nubwo batabona izo modoka bahora kugoba kandi none se niba bavuze ngo nta bantu batanu bakuriye guhura ngo bagane ni mugoroba ni babona ngo bazabarasa kandi byo na amategeko amaze igihe kinini abanyarwanda barabimenyere bamaze kuba ibiti ahubwo abazi kuganira n'abashisenguzi n'abazi gufata ibyemezo babifitiye ububasha bagakwiye kubona nk'uko duhora tubivuga uburyo bavana uyu munyarwanda kuri ingoyi kuko Kagame ntateze kuzina muri icumu na Tom byabagamba wabimwibukije dorahwazi murakoze cyane urakoze cyane bisamaza Jean Paul ndagira ngo rero mpe ari Abdul Karim wadusoreza ikiganiro cyangwa niba ari icyo ushaka gusorezaho bisamaza gushimira abo twavanye na Zavio none ngaha ari umwanya agasoza none tugahita dutandukana Zavio hari icyo ushaka gusorezaho mu masegonda 30 cyangwa bisamaza mbere yuko ari asoza ikiganiro numva ntawe bisamaza Okay, nije wabwiraga cyangwa bisamaza ida wowe na bisamaza amasegonda 30 kuri buri wese muhayida ya bukuru okay urakoze cyane bisamaza nge mu byukuri cyo nasorezaho ni ikintu cyo guhamagarira urubyiruko nkunda kurangiza n'urubyiruko nirwo mbashaka kubwira cyane muri ibi byose kaga arimo akora kaga navuga ko asa naho afite umugambi wo kuzasiga urubyiruko rwose mbese rw'u Rwanda aruhinduye sinavuga nk'abayibo aruhinduye abicanyi ruharwa nk'ibyo rubisamaza yarakomojeho byabo bose bakiri bato na nongo Renel Tagungira n'abandi bose bakora ibikorwa nk'abiriya rero nk'abasaba ikintu kimwe nkongera nk'abibutsa ko urubyiruko uko urwarirwo rwose bajye barebera ku kintu cy'imyaka aba bakangurira gukora ibyo bakora hagati yabo nabo gapi hari niba umuntu arimo kubwira ngo witabire kujya guhungeta abantu cy'abantu ujye ibuganda ujye kwicaye abantu yewe wambuke bagutu twamunyuze ushyire muntu uzangu uragiye bakwigisha uko uzajya kuroga abantu ujye utekereza umuntu urimo kubikwigisha kubwira ari imyaka 70 hafi aho cyangwa 6 ningahe wowe ufite imyaka 28 20 ningahe utekereze wibaze utese uyu muntu arimo arashakira njye n'umuryango wanjye ineza niba bishobotse akanabwa uburyo bwo kugenda nusoho kugende ujye gushaka imibereho uburyo ushobora kubaho kubera ko igihe cyawe nawe igihe cye kiba ari gito cyane wowe ari wowe ugifite igihe cyo kubaho no kuba ari wowe ukenewe mu kuba wakuba ku Rwanda rw'ejo hazaza ibyo nkabasaba ko bitandukanye na se kibi wari wese washaka kubashyira mu bibi kubera ko nyuma y'ibi byose abo bose aho baba bari hose baba bakiriho batakiriho baba bari muri ibyo twavugaga bya hege bari bakurikiranwa n'imanza z'ibyo bakoze ntabwo ukeneye kuba umufatanya cyaha nabo ngo mujyane bareke bagende bonyine nibashaka bagushyira mu nyururu bagufunge ariko utiriwe ujya gukora icyaha ubona kandi uzi n'abandi ba mbere babikoze aho byabageze nicyo nashaka kongera kuvuga na Seru urakoze cyane Zavio bisamaza Jean Paul wafata amasegonda 30 nawe yego murakoze murambabarira nari kuri mute amasegonda 30 mumpaye rekanya koreshe neza banda bose abafite ubushobozi n'abatabifite gufatanya n'abandi bose kugira ngo barebe no yewe bakora ariko basansibilize nk'ubutumwa tuba dutanga bagende babuhererekanya uretse ko ntabwo ari bishya n'ubundi barabizi gusa nanone mbasuhuza mbifuriza amahoro y'iteka kandi nibwira ko igihe kitari cya kera tuzatsinda tukirwanaho uyu mwanzi seje rero reka mbashimire nabo twabanye twese muri pano nizera ko twagize ikiganiro cyiza kizafasha abandi kandi
mbifuriza ijo ryiza n'umunsi mwiza bitewe naho umwe n'undi aherere brakoze urakoze cyane bisamaza Jean Paul urakoze cyane nawe Zavio hari tuzagaruka ku bya Kongo cyane ejo hari inkuru turimo kubategurira twa twabwijo na hejo iyo tuzayigaruka hejo Comrade Ali nagira ngo nawe usoze kino kiganiro nifuje ko ari wowe watanga ubutumwa busoza kuko ni wowe muyobozi dufite muri Rwanda National Congress kuri mugoroba hano ubwo rero urwego rw'ejo muri diplomasi mukora amamuzi neza aho muganisha ibintu twakomoje ku by'akarere twakomoje ku by'urwanda dukomoje no kuri ibi bya Kongo urabona ni politique yambukiranye imipaka ikagera mu bihugu duturanye tutirengagije naho tubarizwa hirya no dusaba abantu baba comrade gukomeza gukora diplomasi bifashisha bamwe mu bayobozi batandukanye gukomeza gusobanura ibibazo dufite mu karere k'ibiyaga bigari ni mu rwego rero n'ababa dukurikije kuri mugoroba hari amasomo wenda bashobora kuvanamo mu gusoza kino kiganiro fata umwanya wifuza utangwe ubutumwa mbere ko dutandukana mbere ntaratanga ubutumwa ejo hari umuntu mutavuzeho uriya witwa Evariste Mugenzi ubagize umukuru w'amagereza uriya muntu muri ibintu mwabonye bakoraga muri Kongo bamaze iminsi bakora muri Kongo yari ariyo ariwe ukuriye abantu ba FDLR nabo banze yari ex FDLR ari mu bamwe batahutse ajyana rero abasirikare kabarebe yateguraga abo bigeze gutrainingira za nasho na hehe na za gako hanyuma bakabarenginga muri ya gahunda yabo nyine yo gutera Kongo hanyuma ajyana nabo buriya kuko yarasanzwe n'ahazi n'abantu abazi bamuhaye rero kuba nk'uwa kabiri kuri murokore kuko murokore ubundi niwe overall ureberera ziriya ntambara ziri muri Kongo we n'ababivuga neza bavuga yuko ari akunze kuba ari bunagana ariko hari igihe aniyiba akagenda akagera na za Rucuro ubanza rero buriya bamukuyeyo kugira ngo bamuhe iki bamushyire mu magereza ariko ubundi yari akuriye bugufi icyenda kungana nka brigade cyangwa se close to a division iki y'abantu bari barabantu ba FDLR biganjemo abantu bari ba FDLR kuko bari bazi igice niyo mpamvu ubona sinzi iho mushyira yari kugira ngo bayobyubure ari ariko mu bihano bishobora kuzaboneka by'abantu bagiye bica abantu biriya ICC irimo gukurikirana simpamya yuko azabikira nawe numvaga abantu benshi ntago babizi ntago bamuvuga ariko uriya Evariste yari niyo yaramaze iminsi muri iriya ntambara yantuza yari ayirimo biriya bakoze rero ni nko kumuhemba ko kumushyira nko muri kumuha live ariko bakanamuhemba ngo mukuru w'amagereza nawe ku kiganiro nyamukuru twagize uyu munsi cy'abareba abasirikare barimo kugenda mbere na mbere ni ukuguma twebwe tubasaba yuko abo birukanye babere umusemburo abandi babereke yuko ubakoresha nta gaciro abaha abatwara nk'uko umuntu ubona numbers gusa iyo umuntu adahaye agaciro umeja general usavinze mu gisirikare kuva FPR yajya ku buyobozi agasavinga mu hantu henshi cyane muri buriya buryo akirukana umuntu wari maneko twavuze yuko yabakoreraga ibintu bibi biteye ubwoba ntibavuge bati nyamuneka uyu munsi tumugira biragenda bitereka tumwihanganire twatanze ingero n'iz'abandi bantu cyangwa tuguma tunazitanga z'abandi bantu wagiraga wagatekereje ngo bakaba yari abatoni reka tugere iba yanakosheje reka twihangane reka tumufunge nibura reka tugere dutya bakabirukana muri kariya kageni cyangwa bagafungwa twavuze abafunzwe abasirikare b'abanyarwanda bakwiriye kumenya yuko Kagame atari umuntu wo gukorera turabivuga buri gihe abantu bakagira ngo n'amagambo yacu
ariko bakwiriye kubireba kuko abantu bakoresha ubwenge bwabo. Iyo umuntu atubashye Meja General ntiyubahe Brigade ya General bakoze muri ya myanya ikomeye n'abandi 14 ubanza ari abakoloneli cyangwa bari Lieutenant Colonel, murumva wowe wizeye iki uko watari ko nawe bazakwirukana? Ushobote kurira ute ikintu gishobora kwirukana gitwe? Nubwo bakoze ibihano bakwiriye kubishyira mu mucyo, bakavuga wenda abasirikare bakuru tuziko banza bakabafungira mu rugo, barangiza bamenya ngo kuko bakoze ibintu bya nyabyo batangiye kujya muri koti basanga aribyo, nibwo bajya kubafungira mu Kanombe cyangwa ntuza hariya ku Murindi. Yes, so abanyarwanda bakwiriye rero abasirikare patikura nibwo ndimo kubwira ubu ngubu bakwiriye kubona yuko ibyo barimo nubwo bajya mu masomo yangana ate nubwo bagira ibiki ntago ari abasirikare nkuko abasirikare bari ibindi bihugu bameze. Bakwiriye rero kwanga, bakwiriye kwanga bakabwira Kagame no, natwe turi abana b'abantu, natwe dushobora kuba perezida, natwe twitangira igihugu twubahe. Hanyuma bivaho ngaho banatangira kuvuga yuko bange yuko abakoresha guhohotera abana b'abanyarwanda cyangwa abanyarwanda n'abavandimwe babo ni n'ababyeyi babo ni baramu babo ni n'abakwe babo n'abagore babo babireke bire basenyera abaturage biya bica abaturage barasa abaturage bagira ibiki. Nk'urugero natanze rw'uriya Eric Ruzigamanzi iba yicuza yuko koko iba yicuza yuko yishe Kizito Mihigo. Kuki agomba gumiza kwica yabiretse akavuga ati enough is enough mbivuyemo ibi ngibi reka ndokoke akaba nka Sawa bakareka Kagame akaba rubaru warwa wenyine ubwo mvuze umwe ariko n'abandi bose bumvireho. So abasirikare nta reason bafite ubu ngubu bakwiriye kureba ikiza babaho hanyuma y'ibi ngibi n'akazi kabo. Ibimenyetso birimo kugaragara nababwiye ibimenyetso byabaye muri Uganda kuri leta ya Amini nizo nzizi ama leta ya Amini nzi na Amini kuri leta ya Obote yirukana abasirikare abirukana nkuko cyangwa bafunga cyangwa bagira ibiki nkuko Kagame yakoze abangaba muri iminsi mike ishize. Icyavuyemo Obote yaragiye arahunga bituma n'urugamba rwa Museveni rwihuta. Abandi babikoze ubanza nuko Mobutu ariko byagendaga nawe yagumaga ahinda gutura abantu atyo ariko abonze abumpagararo n'ibyo ngibyo. Ndashaka ngo mbibutse rero yuko muri Libya hari umugabo n'ubu abasirikare banyumva cyangwa n'abanyarwanda banyumva bashaka kubimenya babyibagiwe. Hari umusirikare umuntu wari umukuru wa intelligence, mukuru wa intelligence ukomeye cyane aza no kuba babanza yarabaye na minister wa foreign affairs ariko yari kumuntu wa intelligence akora amarorerwa akomeye cyane muri Libya. Ariko abonye Gaddafi avuze ati ndaza kurasa abantu cyangwa ndaza kugira ibiki igihe cya Benghazi waravuga ati ibi ntabwo nabikora. Bari bamuburiye isi yamuburiye bati Gaddafi sigaho Gaddafi yanze ibyo yakoze we yarahunze araza yahagaze hano London baramwakira bavuga ibyo avuga yitandukanye nayo arangije agumizamo ubu ngubu atuye neza Katari mu mahoro. Abandi banze bose ba Gaddafi ibyo byababayeho murabizi. Namwe rero abasirikare b'u Rwanda n'abandi bose bari muri ibyo bintu byose mwitandukanye na Kagame igihe n'iki ngiki imenyetso murimo kubibona barimo kubabwira ntago mwumva ejo muri parlement ya hano ya UK umemba wa parliament kandi umukonservative yaragurutse aravuga ati mushobora mute kohereza kugira ngo mwakora deal n'u Rwanda igihugu ngo muhereze impunzi mukore deal nayo igihugu gisupporting abaterroristi bitwa M23 cyogoje abakongomani kirimo kwica abakongomani. Iba bivuzwe n'umwe ku mugaragaro muri parliament yicaye nimumbwire ababitekereza kuriya ni bangahe. Iyo mpinduka rero mwizera ngo Kagame arimo ababeshya ngo ntacyo bizagira ntacyo bizagira Amerika rero imaze igihe ibibabwira none member of parliament bayo ko babitangiye kandi ba conservative
barabitangiye barimo kubivuga jamana yari babwiye urumva Spain irimo kubabwira ni mwitandukanye na Kagame kuko ibihebye ni ibingibi ntagahora gahanze time ni yingiyi abadashaka kwitandukanya na kazi kabo Serge kuri bino muvuze bya Congo nubwo ari igifaransa ntago nacyumvise ariko gist yabyo nayibonye ntago ari byo kubona u Rwanda ruguma rwenderanya abanyarwanda tukaguma duceketse dukwiriye kugaragaza nkuko twa bigitangira ibingi twabigaragaje tukagaragaza iko ikibazo atari abanyarwanda atari u Rwanda ikibazo ni Kagame nabari abasirikare maze kubwira batanga bati none ntago turi bugeye kandi bakanga bose ibyo gihaba mutiny kaba bakavuga ntago tujyayo Kagame nagende zirwane wenyine nta kuntu byumvikana ukuntu yohereza abantu ngo bajye guhotera abakungumani cyangwa bajye kurwana na Congo we ari ajya mu bukwe mu Rwanda ntambi wari mu bukwe mu Rwanda ntambi wari agiye kujya kureba ngo ba president barimo kurahira kandi hano arimo gutera ibindi bihugu abanyarwanda twese aho tuva tukajya dukwiriye kuvuga tuti you know what kugira ngo dutabare abavuga ururimi rw'ikinyarwanda aho bari n'abanyarwanda bagenzi bacu bari mu mahanga natwe ubwacu tugomba guhaguruka ibirimo ibyo Kagame arimo gukora tukabyamagana tukitandukanya nawe niyo nzira twe mu Rwanda niyo mpamvu tuvuga ngo dufite intego y'ububanyi uboneye n'amahanga atari ubushotoranye n'amahanga iki kintu hari impamvu kigomba kubaho kuko iyo mubanye neza murubahwa mushobora guhahirana mushobora kuba ahantu hari hose ariko iyo leta yanyu ibanye nabi ingaruka ziba ku baturage ziba ku banyarwanda cyangwa abantu bavuga urunyarwanda tureke kurenganya abandi rero twe twirebe ariko tugira icyo dukora tureke gutaka tureke kubire kuba babinde birapfa bipfuye birimo tube abantu bashyira ubwenge ku gihe duhaguruke dukore icyo dushobora cyari cyo cyose nta kintu gito kibaho iyo wakoze ikintu kigamije kuguhindura ikibi kiba gihari cyangwa kurwanya ikibi kiba gihari nta kintu gito kihaba icyari cyo cyose yaba ari ugushyira gutanga umusanzu mu mafaranga yaba ari ugutanga igihe ukaza ukavuga ibiganiro nk'ibi ngibi yaba ari ukumobiliza umuntu ukaganiriza umuntu uti nyamuneka ibi ntabwo ari byo muri munyarwanda wese yenda basaba yuko buri munyarwanda wese ahaguruka akagira icyo akora muve mu gutaka ngo o Kagame aratwishe yes reka bica ukoze iki biba bishe bikoze kuvuga ibyo byo birabirangira se ahubwo araguma bica mwaguruke rero mukora uko bishoboye mushaka icyo mukora iba ntacyo mufite mufate telefone ya Serge musanga ihoronyarwanda riri ku isi yose aho riri tubabwire icyo mwakora mwibanga mwitonze baba bari mu gihugu ba contacting abantu babwire icyo bakora bitonze baba bari mu karere icyo bakora abari hanze ho rero bo bazi ibyo bakora kuko bazagira Serge ndashamwe soze ntumira abantu bose mu munsi mu minsi tuzagira yo kwibuka abagenzi bacu batuvuyemo kuri urugamba baba bo mu ihoro nyarwanda baba nabandi bantu bose bagiye muri urugamba rw'impindura matwara twatangiye cyangwa turiho bizaba itariki 10 z'ukwezi kwa gatandatu w'ikiza bizaba biri kuri Zoom bazabishobora bazaze batujoininge tuzibuka bose ariko cyane cyane twebwe mu ihoro nyarwanda ni umuco wacu wo kwibuka intwari bagenzi bacu batuvuyemo kuri urugamba bazize nyine ibi bya Kagame ariko ntago turi twenyine twe turi uru nyarwanda twibuka n'abanyarwanda bose urakoze cyane Serge bakoze cyane Bisamaza yakoze cyane Zavio na Steve yakoze cyane n'abadukurikiye bose bakoze cyane na comments batanze hari watanze comment ariko nzaba musubiza ubutaha Serge mugire ijoro ryiza abo muri mu Rwanda bagire igitondo cyiza hanyuma abo muri Europe n'ahandi hose bagire igitondo cyiza nabo murakoze cyane Imana ibarinde.
Nawe imani kurinde komrede Ali Abdul Karim reka rero dusore zangaha tugushimire Ali Abdul Karim ko babanye natwe ejo nibigukundira nabwo waza ko dushima bagaruka hari byinshi tuzaganira ejo bizakomeza kuri ingingo nkuko twabiganiragaho tuzagaruka ku kibazo cya Kongo cyane cyane twongera kwereka abantu bishora muri izi ntambara Kagame ashuka ababwira ngo nuguharana ikibazo cy'ubwoko ntabwo bizashoboka kandi ubu ngubu amoko yose yamaze gusobanukirwa ikibazo abari mu majyaruguru ya Kongo muri Nord Kivu no muri Sud Kivu bamwe barabitwandikira kandi tugira tunabigaruka uko tuganira bavuga bati ntabwo bizongera kuba ukuni nk'uko twaguye mu mutego w'izi ntambara za Kagame. Iyo ngibo tuzagarukaho mu cyano cyacu cy'ejo rero wakoze cyane Samantha Jean Paul wakoze Zavio namwe mwese mwadukurikiye kuri YouTube abanditse ku materi mwese turabashimira ku bitezo mwagiye mutanga Steve yagiye abitambutsa muri mu kiganiro hagati ndizera ko atari mwa kujya gusoma buriya butumwa ni ukubashimira ko mudukurikira kuri WhatsApp batwandikiye mwese mwakoze namwe na hari dushore ikiganiro cyacu cy'uyu mugoroba hano muri Amerika abagiye kuryama ijoro ryiza barimo kubyuka umunsi mwiza mwese mwese turabakunda tuzahura ejo kuri Raditahuka never give up tuzahura. Yeah.